arambwira ngo ha mwana we ngo ufite agahinda karenze utundi duhinda ngo aho wavutse nuhagira ngo mbese ngo nturi n'umukobwa ngo nturi n'umuhungu ngo mbese ngo uri ikibura buryo ngo ntago umuntu yabone uko akuvuga ihembe ryamfataga mu mutima nkumva mbese ririmo riranshigisha mu mutima nahitaga ngenda nkururuka gake gake nkagenda nkafata ka gakoni nkahita ngereranya yuko iryo hembe riri imbere yanjye aho mu karima nkavutura hasi gatatu nkavuga ni mu izina rya Yesu subiraho waturutse simbandwa sinterekera sinigeze njya mu bapfumu ntacyo mpfana namwe Zaburi nshya bakunzi bazabona icyo twagiye kubasuza mu izina rya Yesu turefuriza amahoro y'Imana ngo babane namwe dushimiye Imana cyane ko uyu munsi wa none hari icyo tugiye kwigira muri uyu mubyeyi buryo ubuhamya bw'ibitubaho uyu munsi hari abo bifasha mu gihe kizaza kandi hari igihe Imana igemera ko bitubaho kugira ngo itwishyirize icyubahiro uyu munsi wa none ngira ngo nuko turi kumwe n'umubyeyi aribuze kutwibwira birambuye mu buhamya bwe ariko mbere byose gatubanze tumwakiye kuri Zaburi ni karibu umukozi w'Imana ye murakoze cyane Yesu Kristo nashimwe amahoro y'Imana nabane nami mwese abakurikiye Zaburi nshya amen ndabaramukije Imana y'amahoro ibaho umugisha kandi haze kwifuza kwa buri muntu wese uko ashaka Imana abari nako imwitamururira murakoze cyane ndagira ngo twibwire hanyuma tuganire umaze kutwibwira amazina yanjye ni Ingabire Konsore nkunda gusenga ndi umubyeyi w'abana babiri umuhungu n'umukobwa nkaba bakibagabaga niho nkorera nabanje no kuba ariho mbose ibyo ko muri iminsi ni mu Kibumbogo nkaba nsengera Kibagabaga kuri ADPR ndi umunyamasengesho nkunda gusenga no kwita mama Paula. Hanyuma uti niho nkorera ndagira ngo nabyo bitubwire kuko nasone biteye. Niho nkorera nkora akazi ko mu rugo. Mama ahantu nkora mamaze imyaka itandatu. Ya murakoze cyane mama Paula. Hanyuma ugiye kutuganiza ariko mbere yuko tuganiza ndagira ngo tubanze dusenge kugira ngo Imana izibane natwe. Data twese ni mu ijoro. Tugushimiye ko uri mwiza kandi ubereye mwiza bagutegereza bose izina ryawe ni umunara muremure abakiranutsi abawe bahungiramo bakagubwa neza turi muri wowe ntawe twifuza undi murengezi nagiye kwibuka ijambo rivuga ngo uwo mubwisho bwisumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira tugushimiye ko tubereye umubyeyi nyemerera mu izina rya Kristo Yesu zubane natwe amaraso y'igishoye cyinshi yeze imitima yacu kugira ngo tugukorere dufite umwete kandi ibyo tuvuga ibyo dukora tubikore mu izina ryawe Yesu ngwino ubane n'uyu mubyeyi mama Paula agiye kutuganiriza unyemerere imbaraga z'Imana ziyokuriwe mu izina rya Yesu amen yego nkuko nabibabwiye rero amazina yanjye nitwe Ingabire Konsore navukiye mu karere ka Muhanga munsi y'ibiro by'akarere ka Muhanga hafi aho ngaho niho iwacu twari dutuye niho nkomoka navutse rero ku babyeyi papa na mama bari batuye aho ngaho ku Kagitarama papa yaravindimwe n'abavandimwe be bane abakobwa batatu n'umuhungu umwe ubwo bari abahungu babiri n'abakobwa batatu hanyuma maze gukura nasanze papa aba wenyine ari utuye aho ngaho kuri ako gasozi wenyine papa yari yarabanje gushaka umugore wa mbere arapfa amusigira abana batatu b'abakobwa hanyuma amara imyaka igera ku 9 ari wenyine nyuma aza gushaka mama mama babyarana umwana wa mbere arapfa bambwiye ko yapfuye ngo maze kuvuka
ubwo nanjye ndavuka nkurikirwa n'abandi bavandimwe bane barimo babiri bavutse ari umwe umwe abandi babiri bavuka ari impanga umukobwa n'umuhungu hanyuma rero papa yaje kugira ikibazo arafungwa ariko afungwa atari uko wenda hari ibyo yashinjwaga ni kwa kundi nk'abantu baba bafite inzangano mu miryango umuntu akakugambanira kugira ngo ufungwe kugira ngo wibyo yakwifuzagaho nyine umubabaro yakwifuzagaho ukugereho nibwo rero igihe cyaje kugera mu gihe yari ari bugufi bwo kuzataha hari muri 99 ubwo bamasenge babage nahe Kigali ariko nabo baragiye bagira ibibazo by'ingaruka noneho baza gutekereza ko bari bafite iwabo ariko nyamara mu gushaka kwabo ntabwo iwabo bari bazi uko bashatse bari baraje Kigali barashaka gutyo gusa noneho bajya bashaka kuzana abakwe iwabo aho kugira ngo babazane iwabo bakabajyana handi hantu twari duturanye hari hakomeye akaba ariho bita iwabo noneho iwabo ngo bapfana umubabaro w'uko babyaye abakobwa ariko bakaba batababona noneho bafata ubutaka bwose bari bafite baburaga papa baburaze papa nibwo bamubwiye batubwo nubishaka uzabaha uzajya basura nibashiki bawe mu bushake bwawe ubwo ababyeyi babo baritahira bamaze kwitahira papa yakomeje gucunga isambu gutyo ubwo niko bamasenge baje kuzatekereza ko bafite aho bavutse baragaruka baje gushaka umunani ngo bahugurishe babone amafaranga papa bamusabye umunani rero arawubaha aha bahaye ntibahashima barongera barahagurisha barongera bamusaba handi bwa kabiri naho arahabaha ariko bakanga ntibashime noneho ubwo igihe cyaje kugera baravuga bati buriya kugira ngo tubone aho dushaka nuko tugomba kumwikiza ari abavandimwe be ubwo mushiki wa papa umwe wamukurikiraga nibwo umunsi umwe yaje kuza aza mu rugo abwira mama ubwo mama bari batacyumvikana kubera intambara z'amasambu abwira mama ngo namume ngo anjyane aho papa ari ahantu yari ari gusohoka munsi ya kiliziya yo mu Ruhina mujyaneyo ngo hanyuma ngo ajye kuganira na musaza we mama aramubwira ati rero nari ntetse tegereza ibyo kurya bibanze bishye mu mwana ashyire papa we hanyuma mubone kugenda ubwo mushiki wa papa aramubwira ngo ni musaza wanjye namutekeye ibiryo byiza byihorere ibyo biryo byawe byihorere ubwo aranjyana twavuye mu rugo ari nka saa 5 n'igice tugeraho papa yarari noneho aramuramutsa amuhamaza amusabira amazi yo gukaraba arakaraba amufundurira ibisorori by'ibiryo ngiye urumva nari nkiri umwana wo mu cyaro wa wundi ubona ibiryo byiza mbese nta biryaho nkumva birambabaje mbona ibiryo yamutekeye ifiriti ifi mbese ibiryo byiza noneho papa arambwira ati mwana wa tekaraba intoki uze dusangire ubwo ni umugambi w'Imana yari igiye kundokora urupfu ku nshuro ya mbere hanyuma ndambuye ukuboko kugira ngo nkore mu biryo masenge nkubita intoki aravuga ngo iki cyanara ngo inda yabyo ntago ngukuye mu rugo wari urimo kurya kandi ubwo yarankuye mu rugo mama yari agitetse ubwo nibwo papa ibiryo yabiriye mushiki wa papa aranyirukana njya hepfo gukina n'abana barimo bahakinira ubwo hari ibyo bavuganye na papa by'amasambu hari n'urwandiko ngo yamwandikishije sibyo ko ntigeze ndubonaho hanyuma arangije ubwo papa arangije kurya aramusezera arambwira ngo ngaho ninze dutahe ndaza turataha ubwo tugeze mu rugo hari kuwa gatanu muri ndumva ibiryo yarabiriye muri amasaha y'amasaha 7 papa yapfuye ku cyumweru apfa urupfu rubi cyane ikabwayo bavuga ko inyama zo mu nda zari zamaze gushya kubera ibintu yamugaburiye papa arapfa ubwo yarazwe nande na mushiki we amuhora iki amuhora amasambu
papa maze gupfa ubwo baramushyinguye mu kumushyingura ku irimbi bamaze gushyiraho umusaraba baravuga ngo turagomba ngo kugenda ngo tugasubira mu rugo ngo noneho ngo tukajya kugabana kandi yari yarabahaye umunani barangije bagaruka mu rugo intambara iravuka abaturage bagihari baje gutabara baravuga ngo baragomba gusiga bagabanye umuhavamo umusaza umwe arababwira ati sibyo mukora ni ibiki mwategereje nibura mukabanza mukazakurikira iyo mukabona kugabana ubwo babishyira mu kindi cyumweru umunsi wo kugabana baraza noneho mama akajya zajya mbese arwana intambara yanga yuko ahantu papa haraho yari yaragiye agura akanga yuko bahatwara ari naho babona heza kuko aho bo bavukaga ubwabo hari ahantu hari ubutaka bubi buteraga barwana intambara mama ariko yanga kuhabaha hose n'ubundi baragabana batera imetero bagira aho baduha nuko ariko bakanashaka kwirukana mama ngo navemo ngo ntabwo yasezeranye ariko mama akababwira ati ngiyewe ahanga nubwo nasezeranye ariko narahabyaye mafite aba bana bose nibwo rero ubwo bagabanye birangiye bari bazanye n'ubushera bamarume noneho mama ubwo tumusiga mu rugo bama akajerekani k'ubushera njyana kwa Marene nkajya kumuraza noneho mu gitondo nabyutse mva kwa Marene mu masaha y'amasaa 3 ngeze mu rugo mama ndaza nsanga arimo gushima inago z'umusambi arimo gutaka avuga ngo munda haramurya cyane ubwo tujya kugenda twe twamusiganye n'umugabo wari waraturutse ku Kibuye wahingiraga amafaranga yajyaga ahinga mu rugo niwe wajyaga akora ibiraka byo guhinga mu rugo bagifite amafaranga mbese hakiri uburyo noneho nibwo uwo mugabo twamusiganye nawe bari gusangira ubwo muri icyo gitondo mama arambwira ati rero umwana wanjye ntago nzi ibintu uriya mugabo yampaye ndi kwirinda kumuvuga mu mazina arambwira ati sinzi ibintu yampaye ndumva mu nda harimo hanguguna akajya ashinyiriza apfukamye ku musambi akajya agendesha amavi agataka akaryama hasi akambwira ati mwana wanjye ndapfuye ntago nzi ibintu bampaye mu bushera ubwo mama arambwira ati ngiyewe nagiye gukoranya muziko nje ahita nsezera utwari dusigaye mu kajerekani ati ninjye natunga ati niba ari two twankozeho ati niba ari inzoka naba ndwaye ati ntago nzi ikibazo ubwo mama remba kuva ubwo ngubwo mama atangira gushya inyama zo mu nda nawe mama inyama zo mu nda zirashya zikajya zica hasi akajya ati yara ibintu birebire cyane ubwo babana b'impanga nabo bari bakiri batoya ubwo mama kuna kubyuka biramunanira ubwo ibyo munda bikazajya bisohoka nyine bisohoka haryamye nkamuhindurira nasabune nabona nabiryo ntabona ubwo nkagenda bya bintu nkabifata nkabijyana mu mugezi nkabijyanana n'imyenda y'abana nyine bitumyemo bakiri bato nkagenda nkajya kubimesa nkabimeshesha igonde sinzi niba icyatsi biti gonde mukizi bakunzi bazabure ni icyatsi kijya kizana urufuro iyo umuntu abuze isabune n'icyamesesha ubwo nkagenda nkakimesesha uko nabipfu bapfubije nuko nkabizana nkanika ubwo nkongera nkamuhindurira nibwo igihe cyaje kugera mbona ibintu birakomeye mbonye bikomeye noneho njya kubwira kwa nyogokuru na hantu bita igihuma hakurya y'ikabwayi njya kubabwira yuko mama yarembye baraza bamutwara kwa muganga bazana ya metso ya Kinyarwanda bamuhekamo bamujyana ikabwayi bamugejeje ikabwayi abaganga baravuga ngo barabona nta kindi kintu bakora inyama zo mu nda zamaze gushya mama yamaze icyumweru aho mu bitaro mama arapfa mama apfuye ubwo twamushyinguye mu irimbi ry'igihuma n'ubundi mu kumushyingura kwako famiye ya mama yari yabonaga icyo azize n'intambara y'amasambu bayizi noneho ku irimbi baravuga ngo abana rero ngo ntago muri bo basubize ku kagitarama ngo ahubwo abana turabajyana n'abacu tujye kubarera nabo umukobwa wacu we yishwe n'iki ubwo mama yishwe nawe n'ubwo burozi bamuroze mu bushera n'abatishwe yishwe nande
uwo mukiga niwe bamutumyeho, uwo muntu wahingiraga amafaranga mu rugo niwe bamutumyeho, araza mushyira mu bushera kuko bamasenge bari batagikandagira mu rugo. Eh, mwasanze ari masenge. Eh, nuko ubwo noneho ubwo icyakurikiyeho twavuye kwirimbi rero baraza ubwo baravuga ngo bagomba kutujyana ba masenge, noneho famiye ya mama nabo bakavuga ati nago mubajyana, abana nabacu urupfu, mama wabo apfuye turarubona, nago abana twatuma mujya kubarera, abandi nabo bakavuga ngo naba musaza wacu ngo turajya kubarera. Ubwo biza kurangira ubwo abatoya aribo bahaye nyogokuru abo bimanga, hanyuma twebwe bakuru batatu tujya mu miryango ya papa. Ariko ubwo icyakurikiyeho bahaye inkura rwobo, bampaye inkura rwobo ko nashinguye mama, barangije bahana uwo mugabo wahingiraga amafaranga mu rugo, bamuha ahantu heza ngo ho gutura, ngo kubera yuko ngo yakoze mu muryango kuva kera, ngo ubwo ngo nagashimwe bamuhaye, babigaragaza gutyo, ariko abaturage bo bakabona yuko ari nk'ingororano bamugororeye ko abashije kubafasha kuri icyo gikorwa. Kuko ubwabo mu mikurire yacu nakuze numva yuko ubundi nta burozi bwari buri mu muryango, ahubwo uwo mugabo niwe wagiye kububashakira ahantu akomoka za Kibuye. Nuko ubwo rimwe na rimwe yajyaga nasinda ngo akabyigamba ko nyina araho bamugororeye, ariko ibyo wenda sinabiha agaciro cyane nibyo numva n'abaturage. Ubwo nibwo rero batugabanye njye wenza kwa masenge umwe wabaga hariya ku Kimisagara hano i Kigali ku Katabaro, noneho magirira ubuzima bubi cyane, mbese bubi nka kubitwa abana be bakavuga ngo ndi gitoragurano mama we yatoraguye mu mashashi Nyabugogo ngo kiruhuraho bamene imyanda, mbese bakanyita amazina menshi, bakanyita birenge, mbese kwako nabaga ngenzi birenge. Nuko ubwo nkajya kwiga kurepa ngenzi birenge, ubuzima bugoye. Noneho igihe cyaje kugera mubyara wanjye umwe wagiraga amahane agakunda no kwiba, baramuhimbye gasiha kubera kwiba, umunsi umwe aza kwiba aza yibye inyama muri etajeri ahantu hari harehare njye nari gushyikira, noneho bavuze ngo ninde wazibye, aba ari njye wabishyiraho. Noneho mubyara wanjye umwe mukuru arankubita, ankubita ikabure, ankubitira mu mazi. Noneho ndasohoka aho amaze kunkubita nza kubwira wandi nireba ukuntu nkubitishije, ni kandi ari wowe ubujya kwibaza iriya nyama z'abandi. Noneho umyimubwira gutyo ahita amirika mu mugunguzi muremure, umukuru wabo yari yarasijijemo ikibanza ngo mu mabuye, ariko Imana irandengera, niwo nakuye agakovu mfite hano cyari igisebe kinini, uko kigenda nyine gikira ahaza kwibumba haba agakovu gatoya. Ubwo nibwo navuye muri icyo cyobo, mubyara wanjye wundi wahabaga ubwo we hari kwa nyina wabo, arangije aravuga akubita igipfunsi uwo muhungu gasiha warunsunitse muri uwo mugunguzi, kumbi masenge yari yaje ari munsi y'inzu hirya tutamubonye. Arangije masenge ababazwa nuko uwo mubyara wanjye akubise igipfunsi umwana we, aravuga ngo ariko ngo ndabona ngo aho ntari ngo mwabasha kunderera, ngo nuko nguko ngo usigara unyicira abana gutyo. Undamusobanurira yuko yarameritse mu mugunguzi, aramunyereka ukuntu ndi kuvirirana. Noneho masenge agiye kuvuga ijambo ribi cyane, arambwira ngo ubundi se ngo ninde wakubwiye ko ndakwanze igivamo ndagukunze. Iryo jambo numva rirambabaje, ariko sinaritekerezaho byinshi, nza kujya ku ishuri njya gusobanuza umwarimu wanyigishaga, ndamubaza nese ndakwanze nivamo ndagukunze ko ariko masenge yambwiye buriya bishatse kuvuga niki. Arangije arambwira ati se harya nyogosenge yari mushiki waso, ni yarambwiye ati mbwira muri make ukuntu byagiye bigenda. Ndamubwira arambwiye ati rero buriya ashatse kukwereka yuko n'ubundi nta rukundo akigufitiye. Ubwo iryo jambo ndaribana nkajya nigunga rimwe. Uwo masenge unyogosenge ni nawe wishe papa wawe? Uwo nguwo we yari uwundi ku ruhande, uwishe papa we yari yarasigaye Gitarama, ko yari yaravuye muri no Kigali yaragurishije aho yabagaza gutura Igitarama kubera amasambu yashakaga. Nuko noneho rero ubwo nibwo
umunsi umwe naje kwicwa n'igicupa ndimo manuka muri mazi abantu bazi muri mazi hari utubari twinshi igicupa kirahanjombera ndimo njya ku ishuri ngeze ku ishuri ndavirirana cyane kuguru kurabyimba ababikira bo muri Gatagara banzanira imbago ngenderaho baramfasha baramvura nuko ikirenge kiza gukira ubwo rero masenge yajyaga akunda guteka utuntu bita bajia munsi umwe mvuye ku ishuri ari nimugoroba arambwira ngo ninjye kumucururiza bajia ku ntaraga nzijyana ku isoko ku ntaraga habaga imbobo noneho abana bakaza bakanyuzura hari benshi barangije banyiba bajia eshanu banyibye bajia eshanu ubwo nageze mu rugo rero kubera ukuntu natinyaga inkoni nahoraga nkubitwa nibaza ukuntu ngiye gukubitwa nzira baje eshanu mbese mbona nahano ntanaho ndi bukura amafaranga ngo nyamurihe biranyobera ndavugana ubu mwanzuro nuko nahava nkajya kwishakira akazi ko mu rugo ko kurera abana ubwo navuye aho ngaho ndagenda ari nimugoroba nzamuka umuhanda wo kwa mutwe njya mibuka iyo mageze ndazamuka ngerano ku mukecuru w'umusilamu musaba icumbi ko bwari bwije umukecuru arambwira ngo waba mu nzu noya arangije abahungu bari bari hirya ye arababwira ngo se ngo mu rupangu wanyu ngo mwagiye gusabiramo uyu mwana icumbi abahungu barangije baravuga ngo nta kibazo ubwo bamarigarika iruhande rwabo hashize umwanya barambwira bati dutahe ubwo turagenda banjyana ahantu mu rwamara bangejeje mu rwamara noneho gusa sinari nzi uko hitwa ubu ariko narakuze njya kuhashaka aho hantu n'amaruhurura mbese njya kuhitegereza noneho bangejejeyo umuhungu anyinjiza mu gashamburete ke yaryamagamo arambwira ngo turararana maze kumbwira ngo turararana ndamubwira nese nabundi buriri wansasira arambwira ngo hoya ngo turi burarane noneho njya kuburira mama zinoga ibirenge njya kuburira ndyama nambaye arangije habaye mu gicuko arambwira ngo urabyuka rero wiyambure ngo uryame neza ngo ubunago uryamye neza ndamubwira nese ndaryama neza gute ngo hoya ngo hari ibyo nshaka ko dukora ndamubwira ni hoya meta ntangira kurira nubwo urashaka kunyanduza sida nubwo urashaka no kunera inda kandi ndi mfubyi nakubwiye yuko nafite aho mva nafite naho ngana arangije arambwira ngo nta kintu bigutwara ndangije ndabyanga byanze ashaka kunyambura ku ngufu ndamubwira ni ndanze nshaka kuvuza induru arangije arambwira ngo ndaguta mu mvura imvura yari irimo kugwa ndamubwira ni nta kibazo ne mu mvura aho kugira ngo nzicwe na sida arangije ana mu mvura mu gicuku amaze kuna mu mvura yarazi yuko wenda ndi butinye imbwa cyangwa nkatinya n'ibindi bisimba niyo mvura singe hanze imvura nyijyamo ndagenda njya ahantu muri ruhurura hari itemeri bariri nko munsi y'umuhanda nimo nagiye manukana muri ruhurura ndacengera ngenda nkikira amazi noneho ndagenda magararamo ku ruhande amazi yari yatangiye kugabanuka imvura irimo itonyoroka noneho ndagenda magararamo aho ngaho kuri muri ruhurura kugeza ubwo igitondo cyakeye hanyuma nkomeza urugendo muri uko gukomeza urugendo rero sinarinze aho mva sinarinze naho ngana ndagenda ndatambika cyakora naje kubona mpingutse ahantu mbajije umuntu nta niharambwira ngo ni mu Kiyovu ngo ahubwo ahangaha ngo nta muntu ujya uhanyura ngo dore wambaye n'ibirenge ngo uhanyure ngo ugenda wirukanka ngo ntutinde ahantu ngo ugende wihuta ubwo mfata kaburimbo yari irimo ndayimanuka ndagenda ngera hariya hasi mu kanogo mbona imihanda imbanye myinshi noneho nibaza aho ndi bujye naho ndi bureke hari ukuntu rero mu cyaro kera turi abana umuntu yajyaga avuga ngo ugakoresha mbese shuwa yo kuvuga ngo nahangaha cyangwa se nahangaha oyada imana nibeshya nahangaha noneho ubwo aho urutoki rusoreje rusoza mu muhanda umanuka ujya Nyabugogo mbariho manuka ndamanuka ngeze imbere masanga imihanda ibiri nanone wa wundi uzamuka ku kiraro nibwo nari mbonye umuhanda ugeretse hejuru y'undi ndabanza ndawurangarira ndangije nibaza nanone iyo mihanda uko nyicamo nkoresha bwa buryo urutoki rusoreza ku muhanda uzamuka Kimicanga ubwo mfata umuhanda wa Kimicanga ngeze imbere gatoya banatangiye kunanirwa n'inzara yose nuko naho nari naraye nariye ndangije
nibwo nicaye aho ngaho nangira gutengurwa munda ubwoba buranyica nibaza aho njya ibintu biranyobera ubwo haje kuza abadamu babiri baransuza barambwiye se wa mwana we ko ucanga uri gutengurwa ufite icyo kibazo ndababwira ndababaza nese nantu mwandangira akazi ko mu rugo najya kurera abana kuza gukora akazi ko mu rugo nje gukorera 2020 ari ya ku Kicukiro ubwo nibwo nagenda akora nkora akazi ko mu rugo byari bimaze kuba muri 2008 hafi n'icyenda ndakora akazi ko mu rugo 2010 abo bantu narereraga umwana haje kuza umukozi wakoraga mu gikone njyewe ndera umwana akazajya nesha umutwe ashaka kumfata noneho nza kubivuga rimwe mbivuze baramusezerera bazana undi nawe bibuko nguko akajya nesha umutwe ariko ubwo ngubwo nsubiye inyuma aho gatoya ku myaka 14 nari ndi Butare nza gukumbura abo tuvi ndimwe nza gusaba itike nza igitarama kuza gusura abana tuvi ndimwe ngo ndebe uko bamerewe noneho nje kubasura naraje nubundi njya muri rwa rugo rwa wa masenge ko ariwe wari warasigaranye karumuna kanje noneho njyayo ngiyeyo nyigerayo nza gufatwa n'imigenzo y'abagore wenda mbivuge gutyo none ariko sinamenye ibyo ari byo ngira ngo ni nk'umusimari wanyishe bwa bwana bwanjye rero njya kumwereka ko ntari bubone undi muntu uri bumfashe hafi aho noneho ngiye kumwereka nibwo ambwiye ibyo ari byo arabinsobanurira ariko mbiheruka ubwo ngubwo ntabyo nongeye kubona bibaho ubwo muri urwo rugendo rwose izo ngendo zose nakoraga nta migenzo y'abakobwa nabonaga nibwo muri ubwo ngeze aho muri urwo rugo rwa Kicukiro nibwo bajyaga bambikira amafaranga yagwira bakampa nkajya kureba barumuna banjye uko bameze babandi batoya nkabafasha ku ishuri na nyogokura amaze gusaza nsigara menya uko bagomba kubaho nkabahahira nuko nkongera nkagaruka mu kazi noneho nibwo baje kumbwira ngo ariko se ngo kutubitsa amafaranga ngo kaburere umwana ukabutana tugavura ntacyo wagavuraho ubundi ntago ugyugura ko taxi ndababwirani rero njyewe nicyo kibazo cyarakemutse nibyo bibazo by'abakobwa njya najyaga mbona bahura nabyo nge ntabyo ngira noneho umu mama agira gahinda rambaza ati se kuva wabaho ntabyo urabona koko ndamubwirani rwose ntabyo ngiyewe hari igihe nigeze kubibona rimwe nibiza nk'iminsi mikeya niba ari ibyo ngibyo uvuga by'amaraso ariko ni nago byigeze byongera kugaruka ambwira ati rero ufite ikibazo ati nonaha ambara tugende njye kukuvuza ndabwese ko nta mafaranga mfite kuzikomeruka mu rugo arambwira ati tugende ngenda kuvuza nibwo yanjyanye kuri plateau mu mujyi niho yahereye amvuza umubyeyi Imana imuhe umugisha angeje kuri plateau banyuza muri ekografi babona ngo ndi normali munda babona nta kintu na kimwe babona munda yanjye baravuga bati nagenda ategereze ravuga ati se arategereza ko mubona amaze kugira imyaka 19 buri arategereza kuzageza ryari noneho bamutunini dutandatu ngo gwabona ari imisemburo mikeye ndaza ndatunywa nta kintu byamariye noneho abonye yuko byanze arongera njyana kwa Claude ku Muhima naho baramvura naho biranga arongera njyana kwa Kanimba naho biranga bakabona ngo ndi normali munda noneho nibwo igihe cyaje kugera aravuga ati noneho numva ko i Kanombe hari umuganga w'inshuti yanjye ambwiye ko hari abaganga b'inzobere genda uge centre de sante baguhe transfert njya centre de sante bama transfert i Kanombe noneho ubwo ngeze i Kanombe hari umuzungu witwa Tekre aransuzuma arambwira ngo ndi normali na wampa twa tunini dutandatu nk'utwo kuri plateau arambwira ngo ningende ntegereze ubwo nari nkiraho mu kazi ko mu rugo noneho ubwo nta kigeze kigenda nibwo naje kuzahura niyo sereri y'abakozi bahazaga bakajya bashaka kuhamfatira kandi nkaba narabayeho nirinda ninya ko natwara inda nkibaza ahantu nayijyana mu muryango wa papa ushinyitse gutya ndavuga ni nkavuganireka nirinde nibwo naje kwasezera ndambe ibibazo bya buri munsi byo kuvuga ngo abahungu baramfata ku ngufu ndahava njya gukora handi hantu murundi rugo akazi ko mu rugo
ubwo njya gukora handi hantu bajyaga bavuga ko banagira amahane bakubita abakozi ariko ndavuga nahihanganira kuva nzakora ndumwe abantu barabakire arabe importateri mu mugi ndahakora akazi ko mu rugo ndakora nibwo igihe kimwe baje kuzajya Dubai mu minsi mikuru noneho hari muri 2011 bansiga ku rugo noneho narambiwe muri urwo rupango nabaga ndurimo ngenye narinzi geretse noneho nsoka guhagarara hanze ku muhanda ariko yari isayo kugira ngo Imani isobanure ibyari biri mu nda yanjye noneho nyihagarara ari umumama umwe w'inshuti yanjye wacuruzaga butike azamuka arambwira ati ngo agiye gusenga ndabwiye se ugiye gusengera he ko ari mu mibyizi ko atari ku cyumweru hari kwa kabiri arambwira ati ngiye kuri Eglise Evangelique des Amis ati bura niho dusengera ne arambwira ati ahubwo se ko mbona uhagaze nk'uri gupfa ubusa waje tukajyana ndamubwira rero mu magihozo hano haba kamera nibaza kumenya yuko nagiye bazankubita arambwira ati oya ati ngwino atugende uzabasobanurire yuko wari wagiye gusenga ati sinzi impamvu ngiyewe ndimo numva nakujyana gusenga ati ngiye iyo nkureba mba mbona ufite ibibazo byinshi ndamubwaniye ngo ibibazo by'ubupfubyi ntago bibura nariko rero ni ndumva mfite ubwo gusiga akazi kabandi arambwira ati ngwino tugende Imana iraharinda nta kintu hari bubi tanu noneho hari na kamera noneho ubwo nibwo namubwiye nese kureba nambaye agapantaro n'ubu ngubu babarokore nago bari bunyirukane yuko nambaye ipantaro arambwira ati oya ati ngwino tugende ati Imana nago irebe ipantaro irareba mu mutima wawe noneho ubwo ndamukurikira ariko nkagenda ndi kugononwa nkamubwira nene ndakugeza Kicukiro Centre ndaba nguherekeje nigarukire noneho tugeze Kicukiro Centre arakomeza aramatiriza turagenda tukigeraho ngaho kuri Eglise Evangelique des Amis inyuma hari ahantu hari icyumba kimeze nk'ishuri niho harimo icyumba cy'amasengesho cyayoborwaga n'umumama witwa Mama Mahoro noneho ngiye ubwo mama Gihozo yanyuze mu gikarabiro ngiye ibyo gukaraba sinari mbizi ngiye ndikomereza nyire ku muryango ndinjira nkigera mu muryango rero ndashimira yera igitanga makuru ndashimira Imana yacu yo mwijuru yaduhaye mwuka wera noneho mwuka wera w'Imana yari yageze kuri Mama Mahoro amubwira ko hari umwana uje amubwira yuko uwo mwana n'imyambaro yambaye amuha ibimenyetso byose amubwira ibyanjye byose mbese kuva ku rupfu rw'ababyeyi banjye ibintu byose yabimbwiraga nkaho byambayeho ahari noneho ubwo nibwo nabaye nyikandagira mu muryango w'icyumba asa numva ari kuvuga ibintu by'ibirime by'ibisharabanga nazi umva ko sinajyaga njya gusenga cyane noneho numva ari kuvuga ibyo birimi abaraza aransatira ahita mfata none ansubiza hanze mu mutima ndavuga ni nabivuze ngo abarokore nago batuma ninjira mu rusengero rwabo nambaye ipantaro nanjugunye hanze da noneho anjyana inyuma arambwira ngo wa mwana we ngo ufite agahinda karenze utundi duhinda ngo aho wavutse nuhagira ngo mbese ngo nturi n'umukobwa ngo nturi n'umuhungu ngo mbese ngo uri ikibura buryo ngo ntabwo umuntu yabona uko akuvuga ngo hari umuntu ngo wavuze ngo kizapfa kijogonyotse ngo ntabwo kizigera kinnya mbese we kubyara yabyitaga kunnya bakunzi baza buri nshya munyihanganire urumva ndabivuga uko biri nuko yabimbwiye ngo ntabwo kizigera kinnya ngo kizajogonyoka ngo kitigeze ngo kigire ibyana gisige umusozi ngo bisigare bitugora arambwira ngo ariko ngo Imana waje imbere ngo ukaza ngo ubisuzugura ngo ukaza ngo useta ibirenge ngo niyo ngo ikurengeye arambwira ngo nyuma y'iminsi itatu gusa ngo urabone ikimenyetso arambwira ngo icyo kimenyetso nukibona ngo ntuzaze hano kunshaka ngo ahubwo uzajye kwa muganga nukuri Imana yo mu gihugu cyo mwijuru ndayishimira yuko igitanga makuru ndayishima yuko abyara abahungu n'abakobwa noneho nyuma y'iminsi ibiri natangiye kuribwa mu nda
ubwo naratashye we yahise ambwira ko kanya arambwira ati noneho rero hituta yaransengye amaze kunsengera arambwira ati taha ati kuko mbona ku kazi ahantu uri uragomba kwagirira umugisha kandi ndabona bagiye kukuza bagasanga udahari ihute vuba nonaha ihute yitusubira ku kazi ubwo bari bamaze kuza nge ntabizi ko bari mu nzira nibwo nahise manuka nihuta nsubira ku kazi nkihagera amaze iminota 30 mbona nabo baraje ubwo nibwo hashize rero iyo minsi ibiri ntangira kuribwa mu nda uko ndibwa mu nda indigakura uko mu nda handya indigakura noneho bigera muri iryo joro ryo munsi wa kabiri noneho bikomeye cyane nza kubahamagara kuri telefone babaga baraye hejuru ndi hasi noneho barambaza ngo se mfite iki kibazo ndababwira barabyuka baraza bankira mu modoka banjyana Centre de Sante Kicukiro ngezeyo batese ari gukuramo inda abandi batehoya dusanzwe tuzi yuko afite ikibazo cyo kutabona imihango n'ahantu inda yaba yaranyuze ubwo Kicukiro babona ntacyo gukora bafite ndi kuribwa cyane banyohereza Masaka ari yarafunguye abashinwa barakayakaya bakabona mu nda mbese ngo harimo ikintu ngo cy'umukara bakabona ni bari gusobanukirwa icyo ari cyo kandi ngo bakabona kigiye gusandara nibwo bahamagaye Kanombe basobanurira uwo muzungu witwa Tekera yari akiriyo ari umujenekologe afatanya n'undi witwa Richard Mugisho na Rurangwa Jaime barabahamagara baravuga ngo hano twafite umukobwa bimeze gutya na gutya bo bumva yuko hari bishobora kuba ari njyewe kuko Kanombe naye narahanyuze inshuro nyinshi noneho ubwo nibwo bampaye ambulance yihunse injyana Kanombe ngezeyo abanase baranyakira bamaze kunyakira banyirukankana banjyana muri salle dope banyujije muri ekografi yaho babona nyine ko mfite ikintu ariko nabo kibayobera icyo ari cyo baravuga ngo ubu ngubu ni ugusenga Imana tukabona turamuye ubuzima bw'uyu mwana w'umukobwa noneho bakanibaza bakabazanya se iki kintu ko tutigeze tukibona igihe cyose uyu mwana yagiye aza guca muri ekografi hano mbese bibabera urujijo nibwo rero banyurije iseta bankorera cesarienne icyo kintu bakinerura mu nda kimeze nk'igiseke gipfundikiye urabona igiseke kino bino biseke bikora mu bukwe gipfundikiye nacyo niko cyari giteye ako kikajya guterana none nk'urunyama mbese ubwo bagishyira ku isahane aho ngaho barahamagara n'abaganga bose arabo mu bifu arabavura indwara z'amadiabete n'iki bose baza kureba icyo kintu kivuye mu nda yanjye icyo ari cyo barakigaragura kibabera amayobera ubwo ngubwo narindi no kwivuza ijana ku ijana na mituweli nari mfite noneho ariko abo bantu bambere ababyeyi beza baranyishyurira fagitire noneho barababaza tese mwabona ubushobozi tucyohereze Faisale noneho baravuga bati nta kibazo ni mucyohereze barakishyurira bacyohereza Faisale iragipima iragisuzuma bakimara amezi abiri bakora ubushakashatsi bayoberwa icyo ari cyo abazungu nyine ngo baravuga ngo yewe ngo uwo mwana muzamubwire ngo azibyarire ngo abanyarwanda n'abagome izo nizo rezilita zavuye Faisale ubwo nari naramaze gukira ndetse ni n'ukwezi kwa mbere kw'imihango kwaraje noneho ubwo Rurangwa Jaime niwe wampamagaye kuri telefone arambwira ngo ningabire konsole tuvugana ni ngo nguhamagaye ndi Kanombe ngo nagira ngo nguhereze rita za cya kintu cyavuye mu nda yawe arambwira ngo bavuze ko nta kanseri cyaguteraho cyari kiri ngo kandi ngo baravuze ngo uzibyarire ngo ntago wari kuzabyara nuko ubwo nshima Imana ubwo birarangira bya bindi byo gusenga sinabi ntago nasubiyeyo sinagiye no kubabwira ibyabaye ubwo numvaga ko birangiye gutyo kurumva sinasengaga ntabyo narinze nuko ubwo maze kumva yuko ambwiye rero ngo nzibyarire nibwo naje gukundana n'umusore wakoreraga abo bantu kuri hoteli ubwo turakundana ariko mbereho gatoya nari namaze gupfushaho ubukwe bw'umuhungu wari warandambagije icyo kintu ngifite ajya no gufata irembo noneho wa masenge arancuka arambwira ngo nimubwize ukuri ngo ikibazo mfite ngo kuko ntazabyara ngo kubera yuko ngo dushobora kuzagirana ibibazo ngo ndamutse ntabyayo nuko
umuhungu mubwiza ukuri kw'ikibazo mfite rero ahita mbenga anyamamaza niboye yose aravuga ngo ndi ngumba ubwo bukwe bupfa gutyo aravuga ngo nayo yari kunywa ngo reka ajye kwiguriramo ikibanza ubwo nibwo haje kuza undi muhungu wundi wakoraga kuri hoteli yabo bantu nakoreraga noneho ansaba urukundo asaba ko twabana noneho ndamubwane se ko nge ntashobora no gukora ubukwe nibibazo by'imiryango arambwira ngo nange ntabwo ngobwo numva twabana gutyo ngo cyangwa tugakora umurenge ubwo nibwo twemeranyijwe gukora umurenge ariko we yankekaga amafaranga nibwo twemeranyijwe kuzakora umurenge ariko ubwo nkimutinza mubwane reka dutegereze babandi baje kumindurira akazi bamakazi mu mugi njya kubacururiza nkajya ncuruza amatabi y'intore n'ama SM niki nkamenya gucuruza mbese bakampakirira imodoka yuzuye itabi nkayicuruza hariya mu mugi Nyarugenge Nyamirambo nkamanuka Kicukiro za Ziniya nkazamuka nkagera igahanga niho nasorezaga nkakata nkagaruka nuko noneho ubwo umuhungu akanyeka amafaranga akibwira yuko mfite amafaranga menshi noneho nibwo twateguye ubwo uko tuzakora urukiko tukabana ariko nza kujya kumusura ngiye kumusura biba ngombwa ko tugwa mu cyacyo ubusambanyi birangira naneye inda tubana gutyo noneho aravuga ariko nago nagutunga gutyo kumba ari mu mayeri yo kugira ngo mfatishe neza ankira mu murenge kugira ngo mugirire icyizere noneho ubwo tuzenge umuryango urambwira ngo nitutajya mu rugo ngo njye kumwerekanayo ngo bakora akameze nko kunsaba ngo nago nta muntu n'umwe uzaza noneho nibwo nagiye kumwerekana mu rugo mujyana igitaramaho kandi kuri wa masenge urumva ibintu byose nabaga mbiza ariko nyine tubana ari ukurenzaho noneho njyayo mugejejeyo bakora nyine ubwo akameze nko kunsaba noneho ibirori birangiye tugeze ku irembo turimo twifotoza noneho wa mushiki wa papa mu kwifotoza ajya hagati yacu n'umugabo amafoto yose yari ari hagati yacu nuko nanze kuzana ifoto ngo naba nayerekana abantu bose bakaba bamenye uwo ari we noneho nibwo yatugiyemo hagati nge sinamenye ibyo ari byo numva ko ari ibyo tugeze mu rugo turaryana ariko bigeraho ngaho biza gushira ngo tujya mu murenge birarangira murenge turangije naje kubyara byara tubigahanga hariya ruguru aho bita ikarembure Kicukiro hejuru hariya noneho mbyara umwana w'umuhungu namubyariye Masaka n'ubundi urumva nagejeje igihe cyo kumara nk'umwaka n'igice barankoreye ya cesarienne n'ubundi ngejeje igihe cyo kubyara nuko ubwo ndabyara barambaga mbyara umwana w'umuhungu noneho ubwo umugabo kumbi nge nabonaga afite ibintu by'amayeri rimwe akirirwa mu rugo aryamye akambwira ngo nagwa gikora ngo kuri hoteli baramusuzugura ngo umukobwa harara musuzugura ngo yumva akazi yakareka noneho undi munsi arambwira ngo hari ibyo ngo agiyemo ngo we na nyirarume yarafite nyirarume uba hariya ikaruruma arambwira ngo hari ibyo bagiyemo ngo azagaruka ejo aragenda amara iminsi itatu atari yagaruka noneho mu kugaruka nibwo yaje kuza afite akamashini gakora amafaranga ndamubwire se iki negeke arambwira ngo aka naka mashini ngo gakora amafaranga ngo tugiye kujya ngo dukora amafaranga ngo ibintu ngo byo gukorera udufaranga twadonyidonyi ngo jyewe ngo ntabwo ngo nabishobora ndamubwire se niba gufata bakagufunga bakaguhezamo ndamubwana ngiye ibi bintu ndumva ntishimiye ko wabikorera mu nzu tubanamo uzashaka ahandi ubijyana arangije arambwira ngo nibyo byose ngo nuko ngo ukuri igicucu ndamubwirane nyine nakundi nzagumana ubucucu bwanjye ubwo nari ntarasubira mu kazi ndi kukirira mfite n'inzara yose mbese nta kazi naki atajya gukora biraho nyine ari ibibazo nuko ubwo igihe cyaje kugera noneho nsubiye ku kazi ndavuga nireka nimukire hariya munsi y'agakinjiro ko mu mugi ahantu naba negereye ku kazi ku buryo nzajya nkora nka ni deplasa nkajya kureba umwana wanjye nkajya kumwonsa noneho ubwo ninjye nishakashatseho ubushobozi bwo kwimuka ndimuka tugezeyo
noneho nakoze akazi nk'ukwezi barampemba noneho aza kumbwira ngo nyirarume ngo arashaka ngo kumpemba ngo uko nababyariye umuhungu ne none se ntaraza hano mu rugo n'umugore we ngo hoya ngo baraguhembera kuri resident hariya hejuru kwa mutangana hari akabari bita resident kabamo hejuru ngwe noneho ubwo aza kunjyana ari kwa gatanu mvuye mu kazi nimugoroba turagenda turicara nayo barantumiriza ibyo nshaka byose byo kurya no kunywa ariko ubwo hashize akanya gatoya tukicaye turi kunywa dutegereje komande y'ibyo kurya mbona hari abantu b'abagabo banini bakuze baje batatu bafite ibikapu nka bimwe by'amaraputopu noneho ubwo bicarana n'uwo mugabo aho ngaho ku meza njyewe barambwira ngo ningende hirya ngo ku yindi meza banyereka muri sale hirya hano ngenda ngaheze inguni noneho bo basigara kuri iyo meza yaho ngaho ubwo bya bikapu byabo nkabona barabifunguye mbona umwe akuyemo mashine mbona abandi bazamuye ibintu bimeze nk'amakashi mbona ndazamuye ibintu by'amadokima nkabona mbese bari mu nama ariko nge sinamenyaga ibyo barimo ibyo ari byo noneho nibwo ubwo komande yaje kuza nge ndarya bari mu byabo babisoje babandi bibikapu baragenda bamaze kugenda noneho wa wundi barambwira ngo ningaruka aho ngaho nongere nsangire nabo ndagaruka noneho uwo mugabo arambwira ngo uriya mugabo rero ngukorera ngo ni igisambo ngo burango nta kintu wamukuraho ngo burango nukwiga amayeri ngo yukuntu ugomba kwakura amafaranga ndamubwira nese amayeri ngomba kwiga nayahe ni umurera y'amafaranga 180 nge mba numva arayo ngayo nta kibazo nzajya niyeranja nayo ambwiye ati hoya ati buri ati ambarira abakozi bose bahakora koko nzi nyine numva baraziranye cyane ambwira ati buriya baruhakoze imyaka 20 haruhakoze 10 haruhakoze ingahe nta kintu amafaranga yahabamarira nta terambere ntayo nubundi ushobora kuzava unasabiriza ati rero buri inama nakugira nuko washaka ukuntu wahakura amafaranga ndamubwira se amafaranga ndayakura yone arambwira ati buriya uragomba gushaka ukuntu ari amafaranga y'itabucuruza wowe wazayiyibisha cyangwa ukayaterura noneho ukayazana tukakwereka ahantu duhungira tukagenda amafaranga tukabyaza inyungu ndamubwira nti ni uko nguko se ubwo mubitekereza ngwi ubwoba buranyica ninda kubasubiza ibintu byinshi sinababwira yego se nanavugaho ya ndababwira nti ni ngiye kubitekerezaho noneho umugabo arangije aravuga ngo buriya ngo nanahita ngo nanakugurira ijipe ngo nziza cyane ngo uzajye ugendamo ngo wowe ngo nka 100,000,000 uzaziterure ko hari igihe ku munsi 75,000,000 nazicuruzaga nkagenda akaba ari nanjye nzijyana muri Fina Bank nkaziverisa nkazana bordero ku kazi ubwo nyine nka reporting ibyo nakoze umunsi wose nuko ubwo bimbana ikibazo bimbiheza mu mutima ndibaza senge kubwira umuntu mugisha inama k'umugabo na nyirarume bangira inama yo kugira ngo nibe ese mbigenze ne nkore iki noneho ndakomeza ndabyanga ubwo umugabo hashize iminsi arambwira ngo ubu ngubu rero ngo namaze gusezera banyiri inzu ngo ndashaka ko ngugende ugaterura amafaranga hariya ukazana tukajya gukora namubwiye se nyiri inzu wamusezeye kubera iki kandi n'amafaranga twishyuye yari akirimo ngo namubwiye yuko ngo tugiye kujya gukorera ahandi hantu ngo none ngo ndashaka ko uyu munsi ugende ukazana amafaranga ubwo hari mu rukerera nko mu masaha 9 z'ijoro ndamubwiye se amafaranga njya kuzana y'abandi nibamfunga nkazaheramo urabona nabizagenda guta umwana wanjye azarerwa nande arambwira ngo hoya ngo twebwe ngo burango tuze ngo uburyo bwinshi ngo umuntu yatwaramo amafaranga ngo kandi ntibanagukurikirane ngo none se ngo burango ugira ngo umuntu tugiye kugurisha ngo ikibanza ahantu ngo ariko wa mugore ngo nubivuga ngo ngiye ngo nzakwica ndangije ndamubwane ndumva nge munyitereye ubwoba ubwo kumbi cyagiye bari barimo gukora impapuro z'ikibanza ahantu cy'umuntu ngo udahari wagiye hanze noneho bamukorera bakora impapuro mpimbano z'ikibanza bakora icyangombwa barangije nyine ubutaka babuhindura ubwabo bamaze kubuhindura ubwabo barabugurisha
bamaze kubugurisha rero noneho banyirarume bahise babafata bamufatana na babagabo noneho umuhungu bamugejejemo bo baramurenganura bavuga ngo uyu numwana ngo nta kintu azi ngo nta mbese ngo nta bahuriye nibi baramurenganura kugira ngo agaruke hanze akomeza bakurikirana noneho rero ubwo nge sinabaga nzi ibyo barimo noneho ubwo muri uko kugaruka hanze kubakurikirana nta mafaranga yari yakabona mu ntoki ntiyari anazi naho banayashyize noneho ahita avuga ngo wowe ugomba gushaka amafaranga tukimuka tukavina ahanga ubwo nibwo nari ndi ku kazi ari mu masaha y'isaa yine arampamagara arambwira ngo umenye yuko ngo namaze kuzana gushaka n'umushoferi ngo nibintu nabizinze ngo gira vuba none ahangaha ngo zana amafaranga ngo cyangwa se ngubwo ngushake ngo handi hantu wakwerekeza ndamubwirane rero ngiye ndumva umutima wanjye utari kunyemeza kuzana amafaranga ndumva nifitiye ubwoba yarabivugaga mu ndangatengurwa noneho arangije ubwo arambwira ngo imodoka nayizanye bigejeje mu masaha y'isaa cyenda ambwira ngo na n'ubu ngubu ngo mamugisha ngo nagurazana amafaranga ngo na n'ubu ngubu ndamubwirane amafaranga ngiye nayo ndabona ubwo nari nacuruje amafaranga y'itabi ndagenda njya kuyaverisa naverishije mu masaha cyenda n'igice none nakomeje kunotara utundi tumari tw'udukorogate n'udukiwi n'uduki najyaga ntanga ku ruhande ariko two naverisaga amafaranga makeya miliyoni imwe ibihumbi magana inani gutyo noneho akomeje kunzengereza noneho ndavugana ubu rero na yandi mahitamo navuga ngo wenda ni shitani wanyongoreye icyo gihe ko nabaga nari no mu bihe byo gusenga ngo ngishe inama noneho ndavuga naho kugira ngo ntware izi miliyoni nyinshi bazamfunge meremo kanwaru tudukeya ndebe yuko nakiri nduruye noneho ubwo nibwo nafashe utwo dufaranga nari nacuruje ku ruhande tw'amakorogate miliyoni imwe n'ibihumbi magana inani ndamanuka musanga mu maesikariye yo kuri manometare ariho yaje kunegerereza arimo kumbwira ngo umushoferi aramutegereje ngo ndi hehe ngo ni ukubera iki narimo kuza ngo ni gute nazana amafaranga noneho ndangije ndamanuka manutse ahita anyamburiye amverope azi ko harimo n'amafaranga menshi noneho turamanukana agenda ameze nk'aho anjugunyanga ukuntu tugeze ku modoka kuko nsanga imodoka yayipakiye yabwiye ba nyir'inzu ngo yuko ngo tugiye kujya ngo agiye ngo gukorera icyangugu ngo anyimuye turagenda anjyana Nyanza ya Butare angejejeyo ahakodesha inzu amaze kuyikodesha nshyiramo na bya bintu twimukanye arangije ahaha ibiryo kurya ashyira mu nzu arangije agenda hashize nk'iminsi itatu aragenda arambwira ngo agiye mu mujyi agenda yambaye neza ni ipantaro n'ishati asa neza ambwira ngo hari umuntu agiye guhura nawe mu mujyi ngo araje agenda uko nguko noneho ya mafaranga twari twashyize kuri konti ya KCB ubwo hashira icyumweru namubona ngahamagara telefone nicemo noneho nibwo nagiye kuri KCB ngezeyo nsanga nyine amafaranga yose yayaretiriye yakuye wasigaye ibihumbi bitatu noneho yari yabanje kumbwira yuko ngo ashaka yuko ngo twazimukira Burundi nibwo naje gutekereza ndavugana ubu yanaye yagiye Burundi kanjye Burundi kumuhigirayo mpamagara umuntu nari naragurije amafaranga nkikora mbona arayanyoherereje kuri telefone nibwo nagiye ngi Burundi kumuhigayo ngeze i Burundi banga ko nambuka na pasiporo hariya kuri nuza ku mupaka noneho abarundi bari bari hakuno ku Rwanda bangira inama y'inzira nacamo baranjyana banyambutsa mu mazi ari nijoro bampingutsa ku mupaka w'i Burundi hakurya noneho mfata imodoka ya taxi vatiri injyana hano mu ntara ya Kayanza niho najyaga numva akunda kuvuga ngo Kayanza mu Kayanza haba amafaranga noneho ndagenda ubwo nageze ari nijoro mfata taxi mfata lodge ndyamamo ndaryama ariko ndarandira n'umwana aho ngaho nta no kurya nta n'umutima mfite nibaza se ndiyahura nkavuga ni mu burandagaruka njye mu Kanyaru niyahure niko numvaga amajwi arimo kunyongorera iyo udafite Imana buriya
ubu uri umukene mubi cyane, ubu uri umutindi, kuba mu butayu ukaba mu butayu inshuro ebyiri, hari ukuntu umuntu aba mu butayu inshuro ebyiri, akaba mu butayu bw'ubukene busanzwe, akaba no mu butayu bwo mu buryo bw'umwuka, mbese akaba mu butayu bwo kuba adakijijwe, nta jwi ry'Imana yakumva, mbese icyo gihe no kwiyica uba waniyica, kuko uba wumva nyine amajwi ya Satani ari yakongorera. Nuko ubwo nibwo nazengurukanye amafoto rero bukeye mu ntara ya Kayanza, aho nkajya ngenda nerekana, hakaba abantu bambwira ngo uyu mugabo bamubonyeho, ngo ariko nago ngo baza hapanze. Ndakomeza ndazengurukana amafoto, mvayo ndongera ntega taxi vatiri ngarukaho bita ngo ni kurubahu, kurubahu naho ndahashakira, naho bakambwira bati bamubonyeho ariko ntibaza hapanze. Ubwo ndahava n'amafoto ndagenda njya mu mparamirundi, mparamirundi naho ndahashakira umugabo ndamuheba, none numva birandenze, ndaza nkibaza se niyahure mu Kanyaru se mbigenze ne, ubu ngubu nkoreke. Nibwo navuze nariko reka ne kwiyahura, kanongere nshake nanone yanzira forode iri bunyambutse kansubiza mu Rwanda. Noneho ubwo hari na kumanywa nibaza ukuntu nambuka, nza gushinyiriza ndavuga ngiye kwambuka nk'umuntu ugiye hari hakurya guhaha yakantu. Ubwo ngisha umumama inama, ngira inama y'ukuntu ngiye kwambuka, nyine ndamukurikira, tuvuga yuko nyine ngo tugiye guhaha hakurya Butare. Nuko ubwo nambuka gutyo nta resepase nari mfite. Nuko ubwo ndaza njya mu nzu aho ngahe Nyanza, nibaza icyo gukora biranyobera, mpamagara bene wabo ni hariya hafi y'igitwe ahantu bita Kaganza. Ndagenda njyayo mbatekerereza ibibazo uko byangendekeye uko bimeze byose, barambwira bati rero atutaza no kwiyahura ngwino ube hano n'umwana kugira ngo tubanze tubikurikirane tumenye ibyo ari byo. Ubwo naragiye njya kwa Nyirarume, ngeze kwa Nyirarume mbayo mu nzu, bambereye ababyeyi, bambera abana beza, baranyakira bamba hafi, umwana bakamurera bakamwitaho, nge sinabaga mbasha no kurya, nibaza ukuntu memukiye abo bantu, barangiriye neza, baramvuje, baranyoreye buri kimwe cyose, kugeza mu gushakana nawe mbese nari nkikorayo. Mbese nkumva ibintu birandenze, numva na hantu nsigaye, numva igisigaye hari nakwiyica. Noneho ubwo nibwo hashize iminsi, barambwira bati noneho ushaka akantu ukora. Ubwo mfungura ka restaurant, nari mfite udufaranga duke kuri nari nishyuje uwo muntu, noneho ndagafungura nkajya neka ubugari, tekera ubugari abanyeshuri munsi y'ikigo cy'amashuri, abanyeshuri bakaza kuharya ubugari, nkajya mu Ruhango nkagura igihanga cy'inka bakakimbagira kikavamo inyama, nkaza nkazicuruza. Ubwo mbaho ngaho bigeraho ndiyakira, kurira birahagarara, nyine ndatuza, numva ko ubwo ubuzima ari ubwo, numva ko yancitse nyine yagiye. Hashize maze kwamara amezi atandatu rero nariyakiriye, nibwo nagiye kubona mbona aragarutse, nta n'igiceri cy'icumi afite, n'imyenda yagiye yambaye atakiyambaye, yambaye imyenda yamusaziyeho. Noneho ubwo araza ajya kwa Nyirarume, atangira nyine kubabwira ngo ko ngo yari yaragiye kurangura ngo muri Kenya, ngo ntagondwa z'Abasomaliya ngo zikamufunga ngo zikamwambura. Noneho ubwo umuryango uza guterana, barambwira bati rero ibyabaye byarabaye, numwakira umubabarire, n'ubundi nta kundi byagenda, noneho mushakisha ukuntu muzashaka amafaranga y'abandi mujye kuyishyura muve mu mugayo. Noneho ubwo ko yari ari kunsaba imbabazi ari kurira, numva yuko nyine ubwo ari uko nyine nta kundi nabigenza, ndamwakira, turubanza tujya kwipimisha, tuvuye kwipimisha araza ndamwakira. Ubwo numva ngiye najyaga nzinduka nkateka ibya restora, namara kubihisha nibwo ubwo namaze kumwakira, ndareba mbona ni umugabo, nta kuntu nshobora kubuzajya mushyira mu bikoni ngo agiye guteka, ngiye nsigare kuri kese ngiye ncuruza, mbona ntago byakunda. Ndangije mushyira kuri kese y'amafaranga, ubwo akaba ari we uzajya ucuruza, noneho nanjye nkaba inyuma ngateka. Turakora nyuma y'amezi abiri ntangira kubona ndi kugenda momba, ibintu bikanyobera, kumva ubwo twaracuruzaga
byageza nimugoroba gakoramo akajya kwinywera inzoga akanasengerera nabandi akavuga ngo nyine ngo yarakize ngo afite umugore ngo uzi gushaka amafaranga noneho ubwo nibwo igihe cyaje kugera mbona ndahombye nkamba simenya ahantu amafaranga ari kujya bintu biranyobera kandi mbere naracuruzaga nkunguka mbona birancanze noneho abonye yuko amafaranga aje kunshirana ntagifite n'igishoro yataka bya bikoresho nagwagwanye nimukana bivana inyanza yaragiye atangira kugurisha arabanza gurisha intebe azigurisha turwana azigurisha n'abantu b'abanyaruhango yabazanye bazanye n'imodoka barazipakira barazijyana amafaranga maha 30,000 ngo nguri imbaho noneho umutsigara arizo ncururizaho n'abakiriya nibongera no kuhakunda ko intebe nziza bicaragamo nari ntakizifite noneho ubwo aya mafaranga y'intebe amaze kuyanywera yarangije yataka noneho itanda nari narabikije kwa nyirarume akagenda bagashiduka yakigurishije matera aragurisha kugeza ubwo noneho naje guhomba neza neza ari nako agumanye iba ndahomba ndashirirwa njya kurangura inyanya nkajya ncuruza inyanya nkazajya nikorera ibitebo bibiri by'inyanya ubwo zimwe zikaba ziri mu gatebo izindi nkazishyira mu gafuka nkazishye bakazinterekera hejuru ku mutwe ubwo nkakora urugendo rw'amasaha 4 nkajya kuziranguza muri ndi soko ryaba rifite amafaranga yisumbuyeho hakaba n'igihe ngiye nkasanga naho zabonetse ngahomba mbese ubuzima bumbana ubuzima bumva na cyacyaha nabunganaga cyagombaga kunkururira umuvumo kunkururira ingaruka ntabyo nakoraga ngo byemere noneho ubwo igihe cyaje kugera noneho akajya gurisha n'imyenda yanjye nagira ngo nagiye gucuruza inyanya cyangwa kurangura naza ngasanga baze nari mfite mu byo natahanye yayijyanye yayigurishije akayigurisha 3 akayigurisha 1,000 akongera igitenge akagitwara isakosha arazitwara neza neza imyenda none hayimaraho nsigarana mbese nsigarana akagutiya nayo nagiye nambaye imyenda yimaraho imyenda yimazeho yataka matera twari twaryamagaho nayo arayijyana nayo arayigurisha noneho nkareba se sinakwahukana ngo ngi iwacu iwacu naho birashinyitse sinabona ahantu njya mbese bimbera ibibazo bikomeye ibintu biranyobera neza nibwo yamaze kugurisha matera none aya matera yamaze noneho arahindukira aragenda ajya kugurisha 8 we ajyana y'indangamuntu yanjye ababwira yuko ngo ndibuze kuza kubasinyira ngo noneho ngo bakame 15,000 yari hagurishije 100,000 bamuha 85,000 noneho ndangije baje kumbwira ngo ninsinye yamaze kugenda yaje Kigali ndababwira ninge nago nsinya kuko sinumvikanye nayo kugurisha ubwo bibibazo birebire njya kukagari njya kubihagarika maze kubihagarika nibwo yumvise ko nabihagaritse ahita amanuka arambwira ngo none nta kindi gisigaye ngo agiye kunyica ngo nago numva ngo naramunaniye ibihe byose nuko ndangije nibwo navuze ni nta kindi gikurikiye ubu nimbonaho nca nkamucika atanyise ndagomba gutaha nuko ubwo nyirarumara mu nkiza ndagenda ncumbika ahantu mu baturanyi atazi barampisha nzinduka 9 z'ijoro ndagenda ndataha ngeze muhanga naho nsanga nibibazo urumva na bya bindi byose byo mu muryango usanzwe ari mu mashika noneho mbura ukuntu nabigenza mburaho nagana barantuka barandishuza ngo agiye gushaka umujura ngo none dore ngo agiye ngo ahuze uri ndutse igisambo mbese bambwira amagambo menshi kandi byari na ngombwa kuyambwira nuko ubwo ndareba mbona noneho nta bundi buzima nibwo naje kujya kwa mama wacu turi mu mayaga inongwe ndavugana reka njye kumusura njye kureba uko bimeze njyayo n'umwana ndagenda mwikubita imbere icyakora mama wacu wambera akabura nikaboneke ndamushimira Imana ijye imuha umugisha yaranyakiriye muri ibyo bibazo byose nari mfite noneho mbanza kuba mu nzi we
nkajya njya guhingira amafaranga maze kubona yo kugura umusambi no kugura utundi dukoreshaga udukono tubiri noneho njya gukodesha inzu urumva se nari kuguma mu rugo rw'umugore n'umugabo kandi nanjye ndundi mugore abari ukwandavura nuko nkodesha inzu hafi aho ngaho y'irembo ryabo nkayibamo ya 2500 nkahingira amafaranga noneho ubwo mbese icyaro kiragenda kirambona ubukene burambona nkajya mpingira amata y'umwana nkahingira ifu y'igikoma mbese ubwo noneho nkura amaboko mu mufuka nkazajya njya ku mugabo witwa Migambi utuye aho ngaho umukungu nkamusasirira insina akambwira ati akamereza umuringoti w'urutoki akambwira ati upatane namuca nk'10,000 akambwira ati ndagwa 5 kubera yuko ntari bubone ukundi kuntu nabaho nkemera rwa rutoki nkemera kurusasira njya kwishakira ibyatsi ubwo aho bahinze hari imbagara naragendaga nkajya kuzikorakora nkagira mbese abantu bahinze bakagira ngo nizindi muwe kumbe ndi gushaka kujya gusasira urutoki ubwo nkazikorakora kugeza ubwo kubera guhora nikoreye ibyatsi baje kumimba ngo ndi mama Mugisha Sarumfuna kugira ngo batandukanye izina ryanjye n'abandi ba mama Mugisha bari kuri ako gasozi banyitaga Sarumfuna kubera guhora nikoreye ibyatsi nk'ibyo Sarumfuna ijya yikorera igiye kwareka ubundi Sarumfuna n'igisiga kijya mbese cyareka icyari kinini cyane nuko ubwo mba muri ubwo buzima burangora hakabigenza ari nyica kandi ndi mu kiraka y'amafaranga narayamazemo nimba narapatanye ahantu y'ibihumbi 800 nkahakora ukwezi kose nkazaharangiza umubyizi uhagaze igiceri cy'ijana ubuzima burangora buragenda buramekenya inzara ikanyica nageraho bari gukura imyumbati yo kwinika nkasaba umwumbati wo guhekenya noneho bareba hirya nkawukusha mu gikapu nabaga natwayemo nk'impamba y'umwana noneho nagera ahandi nkasaba nabwo wo guhekenya ya 2 ubwo nkagenda nkayigiramo nkayigira ipura y'iminsi 2 ubwo nkayitogosa mu mazi nkayiriraho muri ubwo buzima nta matera nagiraga ubwo nari naraciye ibishangara nkafatanya n'ibishogoshogo by'ibishyimbo nkashyiraho umusambi akaba ari byo ndyamaho nkiyorosa agatenge mama wacu yari yamaye ubwo nkazajya nteka mu gakono inkono imwe nkayitekamo igikoma iyo nabaga nabonye ifu y'igikoma nkatekamo igikoma nagikuramo nkagisuka mu kajerekani namara kugisuka mu kajerekani nkasongamo ubugari ubwo akandi gakono karimo udushyimbo nkacucuma ibishyimbo nkashyiramo umunyu mbese narushywaga no kubona umunyu nkakoza ubugari n'umwana ubwo akaba ari ibyo bidutunga harimo mu cyumweru nkagira umubyizi wo kujya guhingira amata kuri uwo mukungu witwa Migambi noneho nkaha umwana amata kugira ngo umwana atandwara na bwaki ubwo rero byari bigeze muri 2014 nibwo nubundi yaje kumenya yuko ndi mu mayaga kwa mama wacu aza kuhansanga ahansanze noneho bibindi asanga hari umuntu wari warandagije agahene arambwira ngo noneho ngo aje kwicara hasi ngo agashyira amaboko hasi ngo tugakora ngo dore ngo mu mayaga harera ngo dukodeshe n'imirima duhinge numva yuko ubwo ari amahoro noneho nibwo yaje amfasha ikiraka nari mfite ikiraka tukirangije baraduhemba turahaha ibyo kurya duha ubugari duha ibishyimbo ubwo tugumaho ngaho ubwo naramubabariye nagiraga imbabazi ziva hafi simbizi kandi naranasengaga sinzi nyine icyabiteraga nuko ubwo nibwo twabanye aho ngaho yangesoye n'ubundi iranga hari wagira ngo afite ikintu kimubuza amahoro muri we noneho aza kuzanyiba yahene y'abandi arazinduka umunsi wo kuyitwara nari nagujije udufaranga ahantu mu kibina nabagamo 40,000 mama wacu yanyishingiye kugira ngo mbone akarima ko guhinga ngira ngo nkodeshe ya mafaranga rero sinanayamweretse ko bayamaye narajeho ubwo negura ku musego negura ibishangara turyamaho amafaranga nyatabamo ncukura udutaka kw'inzu yabaga idapavomye ncukura udutaka ndayataba ariko ikintu gitangaje nuko nagejeje mu gitondo 2 z'amanywa naryamereye naho nari bujye guhinga ntahinzeyo we yazindutse yegura umusego ndyamye twa dufaranga 40,000 aracukura tuvanamo kandi ntubikamo ntiyari ari no mu nzu yari yagiye
mbese biranyobera adukuramo n'agahene kabandi arabishora araza azina i Kigali abinaye i Kigali amezi atatu ashize aragaruka garuka saa sita z'ijoro arakomangana nkagukingura arangije ahuruza abanyerondo ngo burango mfitemo umugabo ngo niyo mpamvu nanze kumukingurira ndangije numvise avuze gutyo ndakingura kugira ngo abanyerondo babibone yuko nta mugabo mfite maho muri iyo nzu ibyo ndi kuvuga ni ukuri kuko abantu wenda batuye inongwe barabizi n'uwajya yo kuri uwo musozi mpafite amateka maremare y'ubuzima noneho nibwo bwo namukinguriye arinjira yinjira none hanzani yagatenge kagakanga agakanga kudupande tubiri nakandi gapira kasaga nk'uruhu rw'ingwe arambira ngo yarari muri Tanzania ngo niho ngo yarari gushakira amafaranga ngo dore ngo nzaniye nagatenge ndamubwanje se akagatenge niko kishyuriye ne yabandi wagiye utwaye nkabandi mo guhinga nishyuriye ne yabandi nkabandi mo guhingiriza nishyura amafaranga ya Kea mu bintu bitanashoboka noneho arangije aravuga ngo nawe ariko ngo nari ngiye kuyashakisha mu ngo ikindi gishoro ngo ubuse ngo ugira ngo ifaranga ngo sinatangiye kuribona ampa ibihumbi makumyabiri arambwira ngo ningende mbe nishyuye Kea ngo noneho ngo nandi ngo nayo ngo azayampa ngo nagaruka ngo ariko ngo yaraje ngo kumbwira ngo igitekerezo cyiza ngo yagize ngo ari muri Tanzania ndamubwane se ni iki arambwira ati rero ati buriya ati nasanze ati dufite umwako tugendana ngiye nawe aturagomba kuza tukajya Tanzania tukajya kwikuzaho umwako ndamubwira nti reka da nimbwira rero uwo mwako ko tuzawikuzaho arangije arambwira ngo ubu rero ngo hari umusaza w'inshuti yanjye witwa Baba wo muri Tanzania ngo twaraganiriye ngo arambwira ngo nzakuzane ngo tuzane n'umwana ngo hanyuma ngo aduhe umuti ngo tugende ngo tuwogere ngo ahantu mu mugezi ngo hanyuma ngo ibituriho byose bizatuvaho ngo duhite tubona n'amafaranga menshi cyane arambwira ngo rero ngo niyo mpamvu mpuzaniye ngo iki gitenge kugira ngo cyambare naka gapira ugende usa neza nkujyane muri Tanzania tujye kwikuzaho uyu mwako ndamubwane niko biri rero ndamubwane rero njyewe ndumva nabanza nkabibwira mama wacu n'umwana wanjye simujyane Tanzania nkamusiga arambwira ngo umva kandi bwa bugambo bw'abagore ngo ni ukubera icyo utumva ibyo nkubwira ngo kandi ngo kuva kera ngo wanga kumva ibyo nkubwira ngo nka kera gihe narakubwiye ngo uterure miliyoni ijana uzizane wanga kuzizana uzana buriya bufaranga bubiri ngo butagize n'icyo bumara ndamubwira nese iyo wayakoresheje iki nubwo yari abiri iyo warayacuruje arangije arambwira ngo rero ngo ni uko nkubwiye ngo kandi ngo nutaza ngo nkujyane Tanzania ngo biraza kugukoraho ibi ngibi nje kubivuga bene data bakunzi ba Zaburi nshya kugira ngo abakobwa bazumve ubu buhamya mwitonde mwitondere ibyo mujya gushaka mwitondere abahungu mubona hano muri iyi Kigali mwitondera abo mubona mbese ujye ureba umuntu musomemo ikindi kintu utinye kandi musenge mbere bibasengesha bitaraza nagwa abantu bose mubona bagenda mu muhanda ariko bababeshejwe nje kubivuga kugira ngo mugire ubwenge mukanguke mbese utekereze niba umuhungu akurambagije utekereze ubanze umwiteho umukurikirane umenye havuka umenye amavu n'amavuko umenye ngo mbese yakuza te umenye ngo mbese karande ziri iwabo ni izihe kugira ngo menye nuko nzamutwara ye ubwo rero nibwo yamaze kunota ngo tujye Tanzania Tanzania ndabyanga nkomeje kubyanga arambwira ngo nimbyanga no gupfa ndapfa ndangije ndamubwira nti ni sawa noneho nireka mbanze nzarangiza ikiraka cy'abandi mfite nari mfite ikiraka cyo gutunda ibishingwe ahantu nari narapatanye aho kuri uwo mukire ntundi ifumbire nyivana aho yayikunduriraga yishyira nyijyana mu mirima ye nuko ibishingwe ndabitunda ariko nza kwihererana mama wacu we yajya gasenga ndamubwirana rero mu mare ni umugabo yambwiye gutya na gutya arambwira ati tututu ati shaka ukuntu uzamubwira yuko uri buze tukajyana gusenga ari nijoro nuko ndangije ndamubwaniye none ndi bujyane na mama wacu gusenga arambwira ngo bwa bugambo bwe ngo uramutse umubwiye yuko ngo mfite gahunda yo kukujyana Tanzania ngo ngiye ngo nubivuga ndahita mbimenya ngo no kukwica ndakwica ndangije
nibwo nagiye mbiganiriza mama wacu, mama wacu njyana gusenga, tugeze aho hantu mu cyumba cy'amasengesho ku rusengero rwabo rw'Abangirikani, noneho haza umusore w'umuhanuzi aravuga ngo abonye ngo uwo mwana wanjye nteruye ngo abona nguri se ngo amufashe ngo kuguru kumwe kw'iburyo ngo munaganetsane mu cyobo mumva ngo agiye kumusogota icyuma ngo amucuritsemo afashe kuguru umutwe ureba mu hasi mumva ngo rero ngo ndimo kumva ijwi rimbwira yuko ngo se uyu mwana ngo ari gushaka ngo gutamba igitambo noneho ngo kumutamba he igitambo ngo kugira ngo abone amafaranga arangije arambwira ati rero witonde hanashaka kukujyana nago ari heza ntugeyo ati ntugeyo ubyange burundu nibwo natashye mu gitondo arambwira ngo se ngo mwasenze byagenze bite nabwa nti byagenze neza nta kibazo arambwira ngo none kwifumbire wenda kuyirangiza ngo none tuzagenda ryari ndamubwana ngiye ndumva ntafite kugenda niba ushaka kunyica unyice ubwo icyo giye nakundaga kurota nkaruta mbona we ahubwo ari aryamye muri serikeye yambaye costume y'umukara nkabona apfutse amapamba mu mazuru aryamye muri serikeye nkabona guswe n'abantu babagabo batanu bamubazengurutse iyo serikeye ariko nkumva baravuga ibirime naze nkikanga nkashigukira hejuru nkagira ubwoba ubwo muri icyo gihe umwana ari yaratangiye kumererwa nabi araracurama mbese akarara avuga guzwa nkamushyira mama wacu akamusengera ariko ngiye gusenga byari bindi kure ntaramenye ibyo ari byo nuko ubwo nibwo rero mama wacu yaje kubona bikomeye ubwo icyo gihe nanze kugenda antaho ngaho aragenda asubira Tanzania amaze kugenda noneho mama wacu arambwira ati rero noneho urabona ubuzima noneho birakomeye urasabwa amanyungu yo muri iri kiriya kibina urasabwa kwishyura ihene y'abandi urasabwa ati reba n'inzu nayo igezemo amezi menshi utishyura ufite ibibazo byinshi kandi uyu mugabo ndabona nta kintu azakugezaho uyu nguyu no amaherezo yazakwica nabi ibyiza gira gute Vinaha umwana mugusigaranire ndasigara murera ugende ujye gushaka akazi ko mu rugo usubire gukorera amafaranga ndangije ndamubwani mama urakoze gusa nari narabuze aho nguhera ngo mbigubwire ninya kumugusigira nkibaza kutabyemera ariko Imana yamahori guha umugisha ndamubwiye Imana imuha umugisha icyo gihe noneho nibwo mama wacu umwana yamunsigaraniye ariko mbere narahagurukaho gatoya muri iyo minsi nabanje nyine gukemura ibyo biraka by'abandi nari mfite ndarangiza maze kurangiza nshaka itike nshaka n'ifu y'igikoma musigira ndangije ubwo nshaka akazi ko mu rugo maze kukabona ariko nakabonye umwana yatangiye kuzezengera umwana yarari mu myaka itatu noneho ubwo yaratangiye kuzajya ahagarara akinyarira bikamanuka akitumaho bikamanuka mbese umwana akicara akiyumvira akararama akareba hejuru gutya ukamuhamagara akamara nk'iminota 10 atarakwikiriza ubona umwana yagiye mama wacu arambwira ati rero ngaho genda ujye gushaka amafaranga ibi by'uyu mwana nge nzasigara mbikurikirana ibi ntago wasobanukirwa ibyo ari byo atariko rero nubwo ugiye ujye usenga nuko ubwo nibwo nazamutse ndaza nza mu kazi ke ko mu rugo kibagabaga hari aho nkora ubu ngubu nza nje gukorera 2020 ndaza ubwo ngo mu mama mbonye nasaga nabi naye nambaye akabuti yanyenyeje ikirere mbese nsa nabi bikomeye ubuzima bugoye nambaye twadukweto twa mukasa tw'abanyaruhengeri bambara tw'umuhondo nitwo nazamutse nambaye Kigali nsigaranye ibiro 35 nuko ubwo nibwo natangiye akazi ko mu rugo mu mama waho ngize amahirwe mbona arankunze mbese nateka akavuga ati si ibi biryo niwe wabitetse ati umuntu akureba abona uragaturage ntabwo yabona yuko uzi guteka ibi biryo nuko ubwo nkateka neza nkamutekera arankunda ukwezi gushize ngiye kubona mbonaho kumemba 2020 amemba 33 arambwira ngo konsongo narebye ngo mbona amafaranga wajuje gukorera 2020 ngo mbona akazi ukora bidakwiranye ubwo narahageze mbese nshyira amaboko hasi kuko nge ndi umuntu ukunda gukora mbese akazi mvuze ngo nerekeje amaboko ngakorana umwete nibwo nahageze nsanga hari imodoka yabagagwe no kubona uwo kuyimwogereza kuyijyana mu Kinamba noneho yabyuka agasanga imodoka nayogeje nakorobye nateguye breakfast mbese akabona nta kibazo byose nabira
Ehe nuko ubwo imbwa nkazajya nyihehera nkayoza nkumva nta kibazo mfite kuko n'ubundi akazi nari nakabonye ngezaho nifuza naho naba byibura bakanangaburira byonyine numva naho nakorera 10,000 mpabonye naho nahakora byari bikomeye. Nuko ubwo akazi nibwo nakabayemo turamenyerana ndongera ndiyubaka nkahembwa nkishyura ya madeni nasize mu cyaro nkahembwa nkoherereza umwana ariko ubwo ubuzima bw'umwana bwaje kugenda nabi ariko mama wacu akamusengera akazajya musengera akambwira ati nubwo bimeze gutya humura umwana azakira. Nuko nibwo maze kumara imyaka ibiri aho hantu maze kongera kwiyubaka ndakaraba ndongera ndacya noneho mpinduka nkaho ndi umukobwa. Nuko nibwo haje kuza rero undi mugabo aza ari umugabo ukuze w'imyaka 45 arambwira ati buriya naragukunze. Ndamubwira nti ngewe rero mfite imiziro nago nashaka. Arambwira ati mbwira numve. Ndamutekerereza ubuzima bwanjye uko bwagenze. Arambwira ati none se uwo muntu mwasezeranye mu murenge twe twarasezeranye mu murenge honyine ati ari hehe? Ndamubwira numva rero nago wamenya aho abarizwa yicara abunga mu bihugu bya Tanzania na Uganda ntago namenya aho abarizwa no kuzabona ubutane ntago nzi n'inzira bizanyuramo sinzi uko bizagenda. Arambwira ati noneho njyewe kwako naragukunze numva ngukunze rwose nge ndemera yuko twabana bimeze gutyo noneho igihe uzabonera ubutane tukazasezerana. Noneho ndangije ndamubwira nese ubwo we nago waba ugiye kungira nkawe ko nge nifite ibikomere byinshi ko numva nagishaka gushaka. Aramenda henda arambwira ati njyana iwanyu nge mvugane nabo. Mujyana aho ngaho kwa mama wacu ndamubereka baraganira ababwira nyine ukuntu azamfata neza ukuntu yapfakaye yapfushije umugore iki mbese bumva yuko azamfata neza nta kibazo. Nuko ubwo nari ntarasenga nari ntarakizwa nibwo umugabo naje kumwemera. Umugabo turabana tumaze kubana niwe watangiye kujya mbwiriza ubutumwa bwiza akambwiriza ampa impano ya Bibiliya. Amaze kumpa Bibiliya akajya ambwira ati ujye usenga Imana izadufasha uzabona divorce. Ariko kumbi sinkamenye yuko nawe afite indi mico mibi we none hari umusambanyi ku rwego rw'igihugu. Noneho ubwo umugabo turabana mara igihe kinini ntaranasama mara umwaka ntarasama ariko hahandi ku kazi nago bandekwe barambwira ati uzajye ukomeza uza ukore nimugoroba utahe. Nuko ubwo nibwo naje kuzageza igihe cyo gusama ariho mba n'ubundi nkikora ariko nkataha mu izindiro. Noneho maze gusama ndifite amezi 5 nibwo abantu bajyaga bambwira ngo akunda abagore ngo nago tuzashobokana ngo ku munsi yashoboraga kuzana nk'indaya 6. Ndahabwa se umuntu ukuze kuriya muramubeshyera umva ari ibintu bidashoboka. Nibwo igihe cyaje kugera noneho abantu barambwira bati ngwino urebe yazanye umugore mu rugo. Nibwo nagiye koko ndasanga noneho n'umugore waje mu rugo ni inshuti yanjye turaziranye akora muri karitsiye aho nkora ndetse ni n'uyu wacu ningeneye naramurangiye akazi. Ndangije ndababara cyane nangira kurira nibaza yuko ariho nibaza ukuntu namuhungiyeho nzi yuko ariho ngiye kubonera umunezero wenda nkaruhuka ubuzima bw'ubupfubyi nabayemo nkaruhuka ubuzima bwa famiye mbese nkabona amahoro. Noneho bimbana ibibazo birebire ndababara cyane ndarira mbura ikintu nakora. Noneho nza kubibwira mama wacu ne wa mugabo burya nawe bimeze gutyo. Mama wacu ankubita ku munwa arambwira ati ceceka ati nange nararwubatse niko narwubatse ati gusambana ko abagabo se ati ko wagira ngo nakantu kababamo ati wowe wihangane atapfa kuba azaguhahira akishyura inzu ati nta bindi wihangane ati wihangane niko zubakwa mwana wanjye. Nuko ndatuza nguma mu rugo turabana igihe kiza kugera aransiga ajya kubaka poste de sante mu Mutara. Amaze kujya kubaka akajya ataha muri weekend nibwo ubwo ndimo kwihuta ndi kuvunagura kuko nibirebire hacemo ibintu byinshi. Nibwo yagiye aho mu Mutara akajya yubaka agataha muri weekend biza kugeraho noneho ntatahe akamara n'ukwezi adatashye. Ubwo mba ndimo ndegereza kubyara noneho igihe kimwe yigeze kuza ankubisa amaso mbona amaso ye ari kwibirandura nkaho mbese hari ikibazo gikomeye dufitanye ngira ngo hari amaso ye yahindutse nk'igikoko ngira n'ubwoba ngo aranyica.
noneho namusaba amafaranga yo guhaha agakora ku 300,000 nyareba akaminote y'igihumbi akambwira ngo ningende mbari yo mahisha nuko ubwo nari nkibasha gusunika ubuzima nkajya mu kazi indari nkuru amaguru yarabyimbye nararwaye amaguru mbese ibibazo bikomeye nuko nibwo rero naje kugeza igihe cyo kubyara kumbi wari gutegura ubukwe n'umupasteri uwo mu idini ntashatse kuvuga riri hano mu mujyi wa Kigali ariko rifite siège mu Mutara nako rifite agashami gakorera mu Mutara noneho ubwo ngiye nkibwira ngo wenda n'ukunta bisanzwe cyangwa se ni kwa gukunda abagore ko bisanzwe ahubwo we yararimo kunta agiye gushaka undi mugore nuko ariko hagataho yari yarigeze kunjyana iwabo akanyereka abana batatu kumba afite batanu afite abakobwa babiri tungana umwe yarashatse undi yaratara yari mu miryango akambwira ko afite batatu bato yari bo bari mu nzu ikayonza bibana noneho nibwo muri icyo gihe nkuriwe arimo kuna naje guhamagara umugabo wari inshuti yari yaranyeretse basenganaga bakoranaga umurimo kuko yari yarahoze ari mwarimu wa ADEPR aho ngaho muri Kayonza noneho ubwo aza kumbwira terega ati ntukazaje ubabazwa n'ibyo akora ati nyine mwabanye utamuzi neza ati buriya nyakwigendera yapfuye yiyahuye ati yiyahujwe n'ukuntu yamuharikaga abagore impande n'impande ambwira tuba abana afite kuri uyu musozi dutuyeho ati ni benshi atafite amateka maremare ati gusa nyine ni bya bindi byanyu by'inshakiramiruho muhurira n'abagabo i Kigali mukumva yuko nyine mubonye abagabo ati mutabanje no guperereza ngo mumenye amakuru none ntambwiye gutyo numva ubwoba buranyishe nkumva indirimo rikora nkagira ubwoba ko hari umwana wanjye ari buvuke n'igihe kitageze nuko ubwo muri iyo minsi rero nibwo natangiye kujya mpura n'abahanuzi mu nzira nkanahura n'umuhanuzi akambwira ati rero wa mubyeyi we uratwita atari kuyindu twita ati kugira ngo uzayibyare ati ndimo ndabireba ati nkabona birambiza ibyuye ati ndi nkawe aho basenze hose najya ninjiramo ngasenga ati kuko kubyara kwawe ati ndabona bikomeye nuko ubwo nkajya gusengera nuko umupasteri witwa Silveri ku cyumweru Silveri nawe yansengera akambwira ati ibintu birakomeye atinda kugira ngo uzayibyare n'ukuri ati rwose ati simbiza atari ku Imana izahaba ati buri Imana ifite ubwenge bwayo izakoresha ati ibintu birakomeye nuko nibwo ubwo nagejeje rero igihe cyo kubyara I rendezvous kwa muganga bampaye sinabona ibise sinabona na kimwe njyayo bansubiza mu rugo barambwira ati genda utegereze inda imaze kugira amezi 10 n'iminsi 17 nicyo gihe nabonye kujya noneho najya kwa muganga ndabwiye se ko nabise biza mbigenze nabatese wumva umwana akinari na kibazo banyuza muri ekografi nibwo bambwiye bati noneho ngaho tegura turebe ukuntu tuzagukorera cesarienne tukubyaze nuko ubwo nditegura nkangutse rero nsanga nyine ndahose hashika nsanga ndacomekeranyije ahantu hose babyeyi mwabyaye mujye mwibuka Imana yabakuye mukorera Imana mudafite ubute mujye mwibuka urupfu Imana iba yadukuyemo n'ukuri mukorera Imana mudafite ubute Imana yacu ni nyembaraga ahantu yankuye ni habi cyane nasanze rero ubwo ncomekeranyije ibyuma byinshi mfite serumu ziri mu maboko yombi iruhande rwanjye hari umuganga utahaguruka ari gucunga uko umutima utera uko mbese amaraso atembera ibintu mbese byari bikomeye noneho ikintu cyambabaje gikomeye cyane muri uko gukanguka nasanze umugabo yamaze gusezera mama wacu aramubwira ngo mukecu ngo ubwo rero ngo noneho ngo ngendagiye ngo hari izindi gahunda mfite ngo ubwo ngo bisigaye ngo muzamusaba amafaranga nazuka ngo kuko njyewe ndagiye nago ngihari ubwo nazanzamutse rero bansaba amafaranga kuko nari mfite kuri mobile money nkababwira umubare w'ibanga bakadukuraho kwa muganga bari muri foto zayishura ibintu bikomeye mama wacu araguza mu cyaro impande zose ari naho ngaho ku itorero ryo ku isoko y'ubugingo aho nari nsigaye nsengera nabo banyoherereza imfashanyo abazambona bose mbasabiye umugisha Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ibaho umugisha kandi mabuja nawe muri icyo gihe yambaye hafi akajya ngemurira akaza kareba uko bimeze ubufasha bw'udufaranga duke nawe akabutanga akamfasha
nuko ubwo nabaye muri sehashika ibyumweru bitatu ba inda yari rangaye ba bakajya banyoza kugira ngo barebe yuko amarabanza gukira noneho bazabone kundoda ubwo nibwo naje kuva kwa muganga rero nyuma y'iminsi itatu nyuma y'ibyumweru bitatu mva mu bitaro banyohereza kibagabaga kibagabaga ndahaza naho marama icyumweru kimwe bakigenzura ibisebe nza gutaha rero naratashye ngeze mu rugo nsanga umugabo yabonye umwanya wo gukura ibintu bye byose mu nzu aragenda asigama ibyanjye ninjira mu nzu itagira ibiryo n'uruhinja nibisebe banegetse kurya neza kandi ngomba no kujya nitaba kwa centre de santé kujya kwipfukisha buri munsi uko umunsi usibye nkajyayo nuko byari ibibazo bikomeye ariko Imana yagiye ibana nanjye ndi muri sehashika Imana yavuganiye yo nanjye byinshi irambwira ngo nkugize umurinzi wo kuburira abantu genda uburire abantu ubabwire yuko nshaka yuko bava mu byaha nkugize umurinzi wo kuburira abantu genda ubwira abakobwa babe maso basenge mbere bamenye abo bagiye gushakana n'aba baribo bajye bashaka babanje kumenya amakuru bajye bashaka babanje guperereza amakuru arambwira ngo kandi ngo ningende ngo mbwire n'ababyeyi batagandukira abagabo babo batabubaha ngo hano hanze ngo birakomeye bajye bagandukira abagabo babo babubahe kandi bababe hafi kandi arambwira ngo mbwire ababyeyi basengera ingo zabo ngo kubera yuko ngo satani ngo akajije umurego mu gusenya ingo ngo kandi satani afite amayeri menshi akoresha kuko nago ajya yishimira urugo rwiza kuko urugo rwiza nijoro nijoro ritoya ubwo rero nyiva mu bitaro nibwo nagiye nkomeza gusenga aho basenze hose ku mugani nkajyayo Imana yari yandengeye nabonye ukuboko kwayo noneho Imana iza kumbwira ari kuwa mbere ndi mu cyumba cy'amasengesho irambwira ngo irangaburiye irambwira ngo inyishyuriye inzu umva nari navuye mu bitaro inzu irimo n'amezi abiri noneho ndibaza nibura wenda igiye kugarura umugabo noneho aze yubahiriza inshingano z'urugo ari kuwa mbere rero ibwo muri icyo cyumweru Imana isanga mabuja imunyuramo ariko wa gatandatu arambwira turumva rero konzo reka nkubwire wagiye ugiye gushaka ugenda ugiye gushaka nk'abandi ntago twabanye nabi wambereye umwana hano mu rugo umbere imfura ngusigarira ku rugo ibyo umutegetse ukabikora kandi ukanyubaha none nanjye nta kindi kintu nagufasha twabonaga yuko uriya mugabo ari umuntu ukuze azagufasha akagufata neza none ubwo bigenze gutya genda ufata umwana wawe ugaruka hanga ubwo nibwo buryo Imana yari inyishyuriye inzu inantangaburira ubwo ndagenda ndahaba mbama aho ngaho mu rugo ndahaba umwana ndamurera ariko umwana agize amezi atatu n'igice nari bujye gukingiza urw'amezi atatu n'igice muri mu gitondo saa cyenda nibwo bwa mbere numvise ijwi rimbwira ngo uyu munsi ngo ndagukorera surprise noneho ndayoberwa usa umuntu mvugishije ninde ndakanguka ndahindukira ndareba impande zose nkicaye numva ijwi rirongera irambwiye ngo uyu munsi ngo ndagukorera surprise ngo ndakumenyesha ibyo utaruzi noneho ndangije ndavuga ndabyuka mbwira mabuje ukuntu ijwi ryambwiye ndavuga nari kuye surprise n'ubu sinzi yariyo ni yari umunsi wo kujya guhaha njya guhaha Kimironko mvuyeyo mva mu masaa tanu noneho mu gihe nagatangiye akazi nibuka ko nari gukingiza umwana nkaba nibagiwe nta n'amafaranga nari mfite nira umuntu igihumbi nurira moto ngi Remera centre de sante ngeze Remera rero umwana ndamukingiza nyingiza ndu wa nyuma nibwo umwe yambwiye ati mu rwawe namubonya ati sinzi ibyarimo nuko nyimara gusohoka mu muryango nyingirizamo hari undi muryango biteganye mpita mbona umugabo niho yicaye umugabo muri uko kubona hicaye mpita mbona iruhande rwe hicaye umukecuru uri nko mu myaka nka 50 afite uduplante nyine asutse plante ku mutwe noneho numva baramuhamagaye noneho ngo nge nahise mba ni nk'uwijijisha kugira ngo ndebe ndagenda ndambura ukuboko ndamuramutsa nishere nibitese ni burya wari buze hano se ntikutambwiye se kuri buze kwa muganga arangije akimbona ibyo yabiramurenga telefone ya touch yarafite ayirekurira hasi arangije abaganga babahamagaye arongera araterura telefone barinjira bajya gufata ibisubizo kumba ubwo uwo niwe mugeni yarafite bari bagiye gukora ubukwe noneho
ubwo baragenda bafata rezilita bamaze gufata rezilita barasohoka ndamubwanire ganiwe navuganaga nawe se nago wabonye ko ari ngewe nitsuhuza n'umwana wawe mu mugongo arangije aho kunsuhuza nyina nkubitegetse burira ari Amerika ariko sinagwa noneho ahita amanuka mu maeskari abantu baziremera aho abantu bakingiriza ni hejuru ni naho abantu bipimisha abajya nko ku mibano cyangwa bipimisha bisanzwe amanuka mu maeskariye wa mugore mbari we mfata gashati ndamufata ndamubwaniye madani hanene niwe nashakaga namakuru yawe arambira ngo ni meza mama usanzwe unzi senda mubwira nti ni ubanza naba nkuze none se waba uri umunyamutara nari narigeze kumva umuntu ambwira yuko nyine ngo afite ngo ndi muntu ari gutereta ngo umukecuru ngo ufite amafaranga ngo mu pasteli mu mutara nuko ubwo nibwo yambwiye ngo usanzwe unzi se ndabugana se nti ntago nuri umu pasteli ni mwidini nazi ngo yego mama nti none se uri ya mugabo muri kumwe mu buhe buryo ni numugabo wawe ambwiye ngo hoya mama ngo nago ngo arabo umugabo wanje ngo ariko ngo tubirimo ntee ndamubwira ne ni rero nti ntibigutungure ni gusa nti nange nari umugore none se yakubwiye ko yarafite umugore na ngo hoya ngo ngenzi yuko yapfakaye gusa nuko arangije arambira ngo nese ngo uri umugore we ndamubwira se wabuzi gusoma ati nzamuri igipapuro cyo ku murenge twandikishijeho umwana kuko yari yaremeye kwandikisha umwana ntagahato umwana waramwemerara namukunda noneho ndakizamura ndakimwerekana uzi gusoma mwerekana ifishi yo kwa muganga mwerekana icyo twapimishirije hinda arangije aravuga ngo mama ngo nuko bimeze se ni ndamubwana ariko ni nimba nyine mugiye gukora ubukwe nge sinakwitambika mu mubano wanyu nticyakora ni nimba nunasenga ni niba wasengaga rimwe usenga inshuro 10 ku munsi mubwira gutyo nuko ubwo rero umukecuru nta kindi yari kurenzaho kuko nawe yari akeneye umugabo urumva kugera kuri iyo myaka nta mugabo yigeze abona yari akiri umukobwa nawe byari bimugoye nuko ubwo nibwo natashye njya namenya siripurize imana yari kunkorera ko yari bumenyesha amakuru y'ibyo ndimo ndwana nabyo nuko ubwo ndiyakira ndatuza ngumaho mu kazi ndakora mabuja akomeza kumba hafi imana imuha umugisha noneho ubwo giye kiragera mu bakora ubukwe ari kuresha tuzu kwa gatatu ubukwe babukoreye inahe Kigali noneho ubukwe babukoze kuresha tuzu kwa gatatu ku itariki 11 ari mu ijoro ryo ku cyumweru noneho nibwo nagize iyerekwa rirerire njya mu iyerekwa ubwo nari naratangiye gusengaho noneho ubwo njya mu iyerekwa ngo mbone umugabo ampamagara kuri telefone arambwira ngo nimusange mu masizi ngo ampa amafaranga yo kugaburira umwana ndangije ndagenda nihuse na moto ngezeyo noneho mubaza aho aherereye mbona inzu iri hepfo isakaje amategura iyo nzu nkabona ni mpande enye isakaye mpande enye noneho arambwira ngo iyo nzu niyo arimo manukana mu murima bahingamo ibishyimbo ndagenda ndahamusanga mamusanze arambwira ngo ninjire nsanga mu nzu ntihabona arambwira ngo nimusange mu cyumba noneho mbona aryamye ku rutara ndangije ndamubwana aho hantu ntihabona nago mazano umwana wanjye ntasitara nkagwa noneho umwana muryamisha mu ntebe muri salo arambwira ngo nimusange mu cyumba nkabona ameze nk'ashaka yuko naryamana nawe kuri urwo rutara ndamubwana aho ngaho simparyama mu gihe nkisigana nawe nibwo nagiye kumva numva wa mugore we yinjiye mu nzu noneho mpita ngira igishyika cy'umwana wanjye nsubiye inyuma mpita nsanga umugore ari gushyira ibintu mu kanwa k'umwana wanjye ubwo nari mwiyerekwa mpita mvugana imbega wowe wa mugabo ni burya muri abagome gutya ntiwamamagaye kugira ngo yicira umwana arambwira ngo hoya konso ngo nago nakwicira umwana ngo ndamukunda noneho nibwo namubwiye nese nurabona umugore watari gushyira ibintu mu kanwa k'umwana wanjye ndangije mpita nkura bibiliya mu isakoshi nyirambika ku mwana ndasenga numva ijwi rirambwiye ngo nago byagiye mu kanwa humura ngo reba ku ntebe ngo inkonda zabigoreza bitaye hasi nuko mpita mfata umwana ndaheka ndasohoka umugabo azamerekeje arangije amereza kabiriti ngo ningende ncane mu nzu habone namubwane ngiye wansize mu nzu irimo amashanyarazi ngiye mu nzu yanjye harabona ahubwo wowe bari wowe ugifata cane mu nzu yawe andi ndwara ku gikonjo nuko akabiriti bigera ndagafata nkafashe nje kurebamo imbere mbona yazingiyemo akanote ka bitanu
nuko ndangije ubwo ndazamuka arambwira ngo reka mperekeze wa mugore asigara mu nzu aramerekeza turazamuka muri uwo murima nabonaga ngo ariho ngo bahinga ibishyimbo hateretsemo umufuka w'ibishyimbo none nagiye kunyorera ku bishyimbo ngo njyane byo kurya ahita abona umugore aturutse hepfo umugore rero ukuntu yagendaga namwe mwaba Kristo umwe mwumbwira ukuntu umupasiteri ushobora kumubona agenda ataruka nk'igikeri ubwo yagenda agataruka akagwa hariya agataruka akagwa hariya agataruka akagwa hariya noneho afite igifungo cy'ibyatsi mu ntoki nkuko wafata ibyatsi by'amoko 50 byose ukabifunga mu mufungo umwe kumwe bafunga imboga abazi imifungo y'idodo noneho icyo gifungo aragifite mu ntoki araza dusanga aho turi arangije agikubita mu mutwe wa mugabo amaze kukimukubita umugabo abira urufuzi agwa hasi nkura bibiliya mu isakoshi ndamusengera uko nunamye ku mugabo ubwo niko yahise none agikubita umwana nazana urufuzi ndamwururutsa naye ndamusengera numva umwana arimo kunaga mu mugongo ndangije ndabasengera mbona barahembutse dufata urugendo turagenda twagiye turagenda tugera ahantu hari ishyamba ariko umuhanda wa kaburimbo ndi kureba imbere noneho mpita mbona wa wundi none aje agenda mu kirere nk'igisiga arangije ngezeho nibwo nagiye kubona mbona bya byatsi bimukubise mu mutwe umugabo arongera abira urufuzi arangije amufata mu mukaba w'umukandara agenda mukurubana muri iryo shyamba nanjye nkajya mugenda inyuma mukurikiye noneho muri iryo shyamba turigezemo mbona ni mwirimbi mbona hari imva noneho mbona imva eshatu zikiri mbisi nshyashya noneho ngiye kubona mbona akuye umuhoro mu rwubati rw'igipantaro yari yambaye uwo mugore w'umupasiteri kazi noneho mbona akuyemo uwo muhoro arawumutemesha arabanza atema amaboko akigira gutya n'ubuzima bwayo arayafata yombi ayahamba kumva y'ibumoso arongera yasesaga n'umuhoro nka kwa kundi twajyaga dusesa mu cyaro ucukura nk'ibijumba noneho yafataga umuhoro agasesa kobo gato hejuru y'imva ishyinguyeho abariho ashyingura amaboko arangije arongera amutemera noneho hano mu igihimba ahamagura afatiye hano ari kibuno gitangiriye abari hatemera igihimba cyo hejuru gisigara ukwacyo gihirita amaguru nayo n'ubuzima bwayo nkajya mbona ibirenge biranyeganyega nayo ayashingura ku yindi imva yo hakurya iburyo arangije imva yo hagati arayifata none naho arasesa afata cya gihimba cy'igihirita akivuga noneho agishinguramo ho aho ngaho hejuru na asesaho naho uru nyine imva ntoya hejuru y'indi imva ariko naho arasesa ashingura arangije asubizamo wa muhoro we mu ipantaro arangije agenda aseka ishyamba ryose nyine n'ubundi agenda nk'igisiga ndangije nsigara ndirira kuri iyo mva mbona nyine imvura irakubye ndangije mva aho ndagenda nibwo bwakeye rero mva muri iryo yerekwa mvuye muri iryo yerekwa mu gitondo ndavugana ubu kugira ngo menye ibi bintu mbashe gusobanukirwa ibyo ari byo kandi bahantu njye gusengera niba koko ijwi natangiye kumva ari iry'Imana mana nimba ari wowe ujye umvugisha ari wowe ujye umpamagara ndi no mu byombo noze ibyombo nkumva ijwi ryawe rimvugisha akaba atari irindi jwi numva ndashaka yuko ngiye kugenda nkajya ahantu ku musozi noneho nkicarayo wowe ukaza kuza kumvugisha ukansobanurira biriya nabonye ibyo ari byo nibwo nagiye rero ku musozi hano ku musozi bita Nyirabwana noneho numva masanga umuntu arambwira atari icyumba ngiye gusengeramo ndangije ndamubwane ni icyumba cy'abaki ati ni icyumba cy'abadeperi bakibagabaga ndangije ndagenda ndamukurikira tujyana aho mu cyumba nicara mu nguni ndaceceka ni muri cyagiye bafungaga ibyumba n'insengero nyine byari bikomeye twicaramo turi abantu bane rero turasenga bigeze ku isaha y'isaha 11 nta muntu nabwiye ikibazo mfite hinjira umuhanuzi w'umumama aravuga ngo mama ngo madango ni wowe unzanye ahangaha ngo Imana nsanzaho nari nibereye mu kazi ngo irambwira ngo imbwira ngo ko hano mu cyumba harimo umumama gutya na gutya haransobanura rero bya bindi narose arambwira ngo ntabwo uko wamubonye azamutema ngo ariko ngo azamutema ngo biriya by'imiti Imana yakweretse ngo Imana yakweretse yuko yajyanywe n'imiti arambwira ngo wowe urasabwa gukizwa neza kandi ugasengera ubugingo bw'uriya mugabo ikindi ukabera amaso umwana wawe arambwira ngo mbarara soro usenge ngo kuko urugamba rurakomeye ngo hari ibyo utazi ngo noneho ugiye kujya wamenya ndangije rero ubwo
bene data urumva nibwo nari ndimo ntangira kwiga gusenga ntaranabimenya neza ariko ndatanda avuga se ibintu bikomeye bindi ngiye kurwana nabyo nkasengera nde namwegutseho yarashyingiwe nta kindi nabona nakora none nge ndumva ari ugutuza nibwo noneho natangiye guhangana n'urugamba rw'amahembe sinari nzi uko amahembe aryana sinari nzi iki noneho amahembe akaza akanshigisha mu nda ndakanshigisha mu mutwe nkumva ngiye gusara noneho ntangira guterwa n'imyuka inuka naba ndi gutegura nk'ibiryo byo ku kazi nkumva inzu yose nutse toilette noneho nkisaka nkajya kureba niba umwana ntaho yaba wenda yasize umwanda nuko bintu biranyobera ariko nakumva bije ngasenga bikongera bikagenda amahembe akantera mu bicuku bya nijoro hakaba igihe umwana namwirirwa nyari muzima byageza nimugoroba umwana akabira urufuzi nkabona umwana agiye kumpfana nuko ngasenga ibyo byose mbabwira mabuja wanjye arabizi narwanaga nabyo areba byageza aho urugamba rukomera noneho mfata agati karakirete yashaje nkacamo kabiri ndangije nkagereranya n'inkoni yo gukubita abadayimoni ngo nayo naterekanyarira Imana irambwira ngo impaye ngo nderiya ku musozi Karumeli irongera irambwira ngo nguhaye agakoni ngo ko gukubita abadayimoni ngo ni ngiye uwiteka ngo kugwabije gusengera ngo abantu bafashwe n'abadayimoni ngo kandi ngo nta ntwaro ngo izacurirwa kukurwanya ngo izigera ngo igushobora noneho ubwo mva kanyarira ndangije ndaza mbaza gakoni rero muri iyo rakirete ncama gakoni nkashyira inyuma y'inzu mu murimo ihembe ryamfataga mu mutima nkumva mbese ririmo riranshigisha mu mutima nahitaga ngenda nkururuka gake gake nkagenda nkafata ka gakoni nkahita ngereranya yuko iryo hembe riri imbere yanjye aho mu karima nkavutura hasi gatatu nkavuga ni mu izina rya Yesu subiraho waturutse simbandwa sinterekera sinigeze njya mu bapfumu ntacyo mpfana nami nimusubire aho mwavuye nuko nkumva amahembe arandekuye akongera akagenda byafata umwana bikagenda gutyo ijoro rimwe Imana hari gihe hari kumanywa ari mu gitondo ndahantu mu butayu ahantu bita mu giseke ndi gusenga Imana irambwira ngo iri joro saa cyenda urambonye ndakwitamururiye saa cyenda rero z'ijoro nibwo nari ndi gusoma Bibiliya noneho ndambuye Bibiliya gutya itara ryaka ngiye kubona mbona buditse bimera nk'aho umuriro ugiye ariko nyamara amatara hari ndangije nyoberwa ukuntu bigenze mpita numva hari imbaraga zinshikamiye nanirwa gufungura umunwa ngo mvuge nanirwa no kuba nanyeganyeza ukuboko ibintu biranga mbese ngo manegamye ko ngo kuko nari negamye ngo negamye urukuta ndi gusoma ijambo ry'Imana noneho nkajya numva umwana wanjye arikwana iruhande rwanjye numvise umuntu ameze nkaho anambutseho nkuko ibitenge byakunyuraho nkunyuzeho nkagukubura ku birenge numva umuntu anyuzeho umwana arana nuko ndangije nibwo natangiye kujya ntokesha mu mutima nkajya mvuga ni nkahamagara Imana nkasenga Imana mu mutima nuko nkomeza kurwana nuko biza kugeraho ngaho birandekura mbona urumuri ruragarutse ariko nubwo byari bigiye nasigaranye bimbabaza mu nda n'ibindya mu mutwe noneho nkumva nakwiyambura nk'imyenda nkirukanka mfata telefone mpamagara mama wacu ndamubwira ye mama ari we nari mpfuye hari ibintu byari bineye bimeze gutya na gutya arambwira ati mwana wanjye ufite urugamba ariko humura Imana izakurengera Imana izakurwanirira Imana izabigutambutsa ubwo nabaye muri ibyo byose bisa gutyo igihe kirekire ukugeza ubwo byageze muri 2019 mu kwezi kwa 11 kujya gushira nibwo umunsi umwe Imana yambwiye ngo nduwiteka nje gusezerera imbaraga mbi zajyaga zikurwanya ntago uzongera kuzumva bazajya babyohereza ariko birangire bihere mu kirere ntago bizajya bikugeraho nuko ubwo Imana imaze kumbwira gutyo
nibwo naje kuzaryama nza kugira irindi yerekwa rirerire mbona ndwana na wa mugore w'umupasteri turwanira mu kirere nkabona twembi nabaye nk'ikinyoni nawe ni igisiga ariko nubwo ari igisiga nkabona ni nk'umwamikazi afite ibintu bimuproteje umutwe afite n'ibiproteje mu gatuza narakubitagareka nta ntibigire icyo bimutwara noneho turaguruka turwanira mu kirere mbona tugeze hejuru y'ikivu cya Gisenyi mbona tugeze ku Gisenyi noneho ndavuga ntanga hano noneho ni Imana iri bunyize rwose nitankiza nkagwa muri iki kivu biraba birangiye turaharwanira namanuraga amaguru nkamukandagiraho ariko akamanuka yagera hejuru y'ikivaho kugira ngo agwemo akongera kanzamukana noneho nibwo naje kugira irindi hishurirwa ryagutse mbona yuko ijosi rye ridaproteje ndangije ndahindukira amaguru mbariyo ntunga mu kirere manura amaboko mpita mfata umutwe we gutya hano na hano imbere ndakaraga nkaraze mbona bireme birakaragitse ndongera ndakaraga mbona bireme nabwo birakaragitse noneho ubwo mpita mbona ashizemo umwuka noneho cyagisiga mbona kiramanutse ariko mu maso yariwe noneho mbona kiguye mu kivu noneho nsigara nsirikira hejuru y'ikivu ngo ndebe yuko kiri buze kugaruka mbona ntikigarutse mvaho nditahira ubwo rero nibwo navuye mu iyerekwa nari mfite abashyitsi 40 nagombaga kwakira ku kazi bamusaza mabuja ari wavuye hanze muri Danemark ari abantu nyine bari buze kuhaganirira nawe noneho ngize ngo ndategura buffet yose nayirangije kuyitegura noneho ndimo gukora amasalade ngiye kumva numva ku izine yose inutse toilette iyo yari isaha yo kugira ngo Imana isezerere imbaraga mbi noneho inutse toilette mbwira umumama wari uri kumfasha ikiyeda mfasha amasuku amfasha n'umwana ndamubwani mama vaze ngwino ndebere arambwira ati ngwino unyumvire uri kumva hano hanuka toilette arambwira ati oya ati nge ntabyo ndi kumva ati biryo biri guhumura neza ndamubwani ko numva ari toilette n'imyenda ngiye ko numva ari toilette arambwira ati hoya ahubwo warashwe gira gute ngo no tubanze tujye gukubita isengesho tujya muri parking ni byiza kugendana na nabana b'Imana bari maso babanyamwuka amina haleluya n'ukuri ujye ugira inshuti iri maso inshuti ubone itagira hi kugeza n'ukuri ujye utandukana nayo mwene data noneho nibwo twagiye muri parking dukubita isengesho ry'iminota 10 turasenga n'imbaraga hanyuma turagaruka arambwira ati zere wowe genda utegure ibyo kurya n'ukuri ibyo byo kurya narabiteguye biza kuvamo ferestasiyo y'ibihumbi 10 barambwira ngo natetse neza cyane ibiryo byose ntibagira na kimwe banenga abantu bararya bariyongera barishima ariko urumva ko nari narashwe nubwo bambwiraga gutyo ngiyewe wa mwuko nuka nari nkiwumva nuko ubwo nibwo namaze kurangiza rero ibyo birori mbirangije nahise nzamuka umusozi wafumbwe Nyagasambu ndagenda ndasenga mfata amasengesho y'iminsi 4 Imana irambwira ngo nduwiteka nakubwiye yuko nsezereye imbaraga mbi uhereye iyi tariki uyandike ntabwo uzongera kubyumva bene data iyo usenze Imana ugasenga kandi ukizera icyo yakubwiye yuko ari ukuri nabonye Imana mbona Imana n'umwana wayo icyo gihe Imana yasezereye imbaraga mbi koko 2020 yatangiye za mbaraga mbi ntakizumva 2020 ndayirangiza 2021 nayo narayitangiye nyirimo izo mbaraga mbi nago nkizumva mbese ngira ngo hari we wenda yararebye abona yuko kurwana nanjye ntacyo ntakino bikimumariye kuko ubundi we yarwanaga agira ngo abe yantambaho igitambo cyangwa atambe umwana wanjye ariko ndashima Imana yo mu ijuru yahambereye ndashima Imana umukozi w'umuhanga yahabaye komeza kuhandindira ubwo rero nabaye muri ako kazi ko mu rugo subiye nyuma gato igihe kiza kugera umwana aza gukubagana tangira gukubagana gakura ibyombo mukabata kicaramo nuko bakanyara habonye mbese nabwo biza kubyara ibibazo n'abakoresha kabona bitarebeka neza nibwo mabujaje kumbwira ati umwana rero urabona amaze kugira imyaka 2 noneho uragomba kureba ahantu wamushyira mu miryango ndavuga nese umwana namushyira hehe ubwo nibwo hari umukobwa ari nari narabonye kanyarira
adafite ahantu ho kuba ndaza musabira mabuje icumbi iminsi mikeya ndangije murangira akazi ko mu rugo ariko kubera ko yari umukozi w'Imana ari umuhanuzi nyine Imana ikamuburizamo amahoro Imana imushaka mu murimo wayo kandi akazi ko mu rugo karazitirana ntiyari kujya abona uko akora umurimo w'Imana ndareba rero mbona umukobwa Florence afite ikibazo gikomeye noneho kandi n'umwana wanjye simfite aho namushyira mbwira mabuja ni noneho rero shaka umukozi ngereka nge gushaka ikintu nazunguza nk'utunyanya cyangwa se n'utundi tuntu ndebe utwo nakora cyangwa se n'akazi nakora nana ko nzagashakisha ariko mbashe kurera umwana turi kumwe kuko simfite ikintu nasubira gucumbikisha umwana n'ubundi n'undi nawe ari mu miryango nuko ubwo nibwo mabuja nyine yavuze ngo nese ngo niwe mwanzuro ufashe ndamubwane ndumva nta kundi nabigenza ariko muri ibyo byose nubwo navugaga gutyo nta n'igishoro nari mfite icyo giye nyine yampaga udufaranga duke kuko nahabaga mbana n'umwana nkorana n'umwana nuko twamaye nkagura amapamperise nkagura amata y'umwana mbese nkamenya na wa mwana wo mu cyaro nabwo bitoroshye kuko wa mwana wo mu cyaro we yatangiye ishuri nuko ubwo nibwo rero naje kugira gute naje kujya Samatare gusenga ndasenga ndi mu masengesho y'iminsi ne Imana irambira ngo nduwiteka ndakwimuye ndagaruka mu iteraniro ryo mu masengesho yo kwirirwamo kibagabaga kwa kabiri Imana irongera ikoresha umukozi w'Imana wari wahaje irambira ngo ngo nije kundengera ngo kandi ngwizanya amahirwe ya gatatu ku buzima bwanjye iteraniro ryose riteraniye riteranye inamvugisha rijye genyene muri iryo teraniro nuko ndataha nizera ibyo ngibye Imana imbwiye ndangije nibwo nagiye kumva numva ndi umuntu arampamagara ambwira ati hari nimero iherwa na 81 ugiye kugiriraho umugisha iyo nimero ya 81 rero ni umumama nawe naganirije ko nshaka gukodesha niwe wampaye 40,000 njya kwishyura inzu hanze noneho wa mukobwa Florence ndamuzana ubwo akajya siga akajya abana na Paula akabasha kubohoka akabona uko akora umurimo w'Imana biza kugeraho nawe Imana imuha akazi ndashima Imana Imana yamuhaye akazi ahantu akora amasuku akabasha kubona uko ataha agakora ataha noneho akabona uko akora umurimo w'Imana ubu ngubu bakora umurimo w'Imana no muririmbye kibagabaga nuko ubwo rero muri urwo rugendo nguko uko ubuhamya bwanjye bumeze nguko uko byagiye bigenda ariko Imana iracyandindiye muri ako kazi ari mabuja ndamushimira ari n'abantu bose bagiye bamfasha arabo twaburanye bagiye bangirira neza mu buzima bwanjye bakandera ari n'uwampaye icyo kurya ndi ku nzira nshonje ari n'uwampaye umwumbati ari n'uwamfunguriye udushyimbo mu mayaga bose mbasabiye umugisha kandi n'abakunzi baza buri nshya namwe mukomeje no kwitanga mukomeje no gukurikirana uyu murimo mugakomeza gufasha Brazil mu ivugabutumwa namwe mbasabiye umugisha Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ibaho umugisha ubwo rero ndaho ndi umukozi nkora akazi ko mu rugo ngaho ndakora nkataha kandi nabwo ndanyuzwe ndacyategereje Imana hari byinshi yagiye imbwira nzi neza yuko izashyira ikama n'igishoro nkabasha kuba najya gukora nkabona nuko nabohoka nkakora umurimo wayo nkunda kuririmba indirimbo ivuga ngo data uzaza uciye umugozi uzabumboshye umutima ngo kuko mbo nezezwa no kubohorwa nkabona uko ngukorera njya nkunda gukora akazi iyo ndirimbo nyiririmba ikamfasha nkakomeza kubona mbana n'Imana kandi Imana ikomeje kunkoresha muri ibyo byose rero hari ikindi wenda kimwe nashima Imana hari ubu ngubu nabonye fiance na nakoze divorce nuri ya mujura nyine ugenda muri ibyo bihugu gutyo nabashije kubona uko mbona divorce nabyo ndabishimira Imana ubu narabohotse nago nkigendana iryo sezerano ryo mu murenge twari twarakoze divorce narayirangije ubwo Imana nyine ibimbwira ubukwe kandi mbifitiye namakuru hari igihe nzagaruka hano mbatumira mbabwira yuko Imana igiye kunkorera ubukwe nzagaruka hano nje kubatumira kandi nifuza ko nabakunzi baza buri n'ukuri icyo giye nikigera muzantahira ubukwe Imana y'amahoro rero ibaho umugisha ubuhamya bwanjye bwari ubwo ubwo rero reka nsenge Imana data mu izina rya Yesu ndagushimye ndaguhimbaje
ndagushimiye yuko unshoboje gutambutsa iyi message, ndagushimiye yuko ari we warinze benshi mu gihugu cyacu katurinda hari amatangazo yatambutse abika, ariko twebwe turacyahumeka umwuka bazima, izina ryawe nirishimwe. Ndagushimiye yuko wanshoboje kugera hangaha Uwiteka Nyiringabimana muri studio za Zaburi nshya nkabatambukije ubu buhamya. Ndakwinginze kugira ngo rero Uwiteka Nyiringabimana urengere abakobwa barimo bajya gushaka bakavuga ngo kubera yuko mbona iminsi nsize ngo reka mfe kugenda njye gushaka, Data nugende ubagenderere ubamenyesha amakuru mu izina rya Yesu Kristo, ubaha ubwenge mu izina rya Yesu Kristo, kandi ujye ubahishurira ingo bagiye kubaka izarizo. Uwiteka Nyiringabimana ndaguhendahenze kandi kugira ngo n'ingo zarimo zisenyuka nazo zubake, kuko uwitwa Ishobora Byose, amina, haleluya. Ndaguhamagaye aya masaha kugira ngo urengere buri muntu wese Uwiteka yagize ikintu akora ku buzima bwanjye, umuhe umugisha Uwiteka Mana nziza, kandi n'abagiye bajye bakora ibibi kugira ngo ubuzima bwanjye bugende nabi, Imana nabo mbasabiye agakiza kugira ngo basange aho bari ubaburize amahoro mu byo bibwira. Ni nako nsengeye abandi bantu bose bari mu bikorwa bibi, Mana, kugira ngo nabo baburize amahoro mu byo bibwira. Kandi Nyiringabimana ndakwinginze kugira ngo ijwi ryawe rihinda nk'inkuba rigende ribagereho mu izina rya Yesu Kristo. Abanga babirirwa baroga bene se, abanga babirirwa bahumanya bene se, mu izina rya Yesu Kristo ndakwinginze kugira ngo imbaraga zawe zigende zibagereho. Urakoze rero Kristo, ngaho nurengere buri muntu wese ukurikira Zaburi nshya, uzareba ubu buhamya wese buzageraho bumukura bugira naho bumushyitsa. Uwiteka amenye yuko uri Imana ikura mu rwobo, amenye yuko uri Imana ikura ku cyavuka icaranya n'ibikomangoma. Nyiringabimana abicaye mu buzima nk'ubwo nabayemo, impfubyi zicaye mu buzima nk'ubwo nakuriyemo, Data ndazisengeye cyane kugira ngo ubarengere. Ni wese w'impfubyi, niwe mugabo w'abapfakazi. Uwiteka Nyiringabimana warandengeye mbona ukuboko kwawe. Uwiteka Nyiringabimana urinda rya jambo wabwiye kuro ngo nzakujya imbere hataringane maringanize, hepfo urongera uravuga ngo nubwo utigeze kumenya. Uwiteka wandinze narigeze kukumenya, niko nkwinginze kugira ngo urinde n'abakiri mu byaha bakiri Lodebari, iyo ngiyo Mana ubarindireyo kugeza ubwo Isaya wizagera ukabakurayo ukabaha agakiza. Mana, natwe tuzagushima. Ngaho rero nuzuganze tanga umugisha kuri Zaburi nshya ubagurira imbago. Nyiringabimana urusheho kubitamurura no kubarwanira intambara z'uburyo bwose. Urakoze kuri Imana yumvise gusenga. Tubohoje ubugingo bw'abanyagihugu cyacu, tubohoje ubugingo bw'abana bawe ku isi yose mu izina rya Yesu Kristo. Ubugingo bwabo nibwo buzagusanganira ubwo uzabugarutse gutwara umugeni, kandi urusheho no guha abana bawe kuba maso muri bihe bigoye. Urakoze rero yuko uri Imana yumvise gusenga. Ni mu izina rya Yesu tubisabye twizeye, amina.